Gusa ngo uriya mukobwa अच्छा हुआ ये उसे घर छोड़ा और वो अपने ni byiza ko yamugejeje mu rugo, nawe wundi umva ibiguryi. Anuj के भैया। Uyu turi mukuru wa Nuji yaje hano. Uyu ni mukuru wa mwana bari bajyanye mu mayoga. Ibi ni nimwe mu ncukira petit frère yarabirebye mwabiraramwe. Urabizi twese ntabwo dukunda abantu. Buriya nanjye iyo mbonye ibikobwa biri kumwe na ba Babu na ba Kadafi ndababara, mvuga ati ibi nibyo bincukira abana batagikora akazi neza. Cyangwa iyo mbonye ibikobwa biri gushuka papa cyangwa bakoze inama, mpora mbibabwira ariko ntibumva. Srivastava. Nitwa Aditya Srivastav. जो patient है वो वो मेरा भाई है। Uriya murwayi urimo indani turavukana. Wumve iki gitelefone mugishyire muri silence, wumve. इन्हें दमे की शिकायत कब से है? जी, 6 साल का। Mumbabarire, nari ndangariye gatonya. इन्हें Yasha. की शिकायत कब से है? Kuva ryari uriya mwana afite ikibazo cya asima? 6 साल का था तब से। Kuva afite imyaka 6. और सिगरेट की लत? Nawe se gukoronizwa n'itabi n'inzoga? Aditya, आपका भाई चाहिए ये सब बात Uriya mwana yabikora utabizi. छिप करके करता है। Umenye ko ari ikibazo. दमा तो उसी का बढ़ Ndetse bizatuma uriya mwana ikibazo cye cyiyongera. इसी तरह से बच गया है। Kuri uyu munsi twamutabaye. कि जो हालत है Ariko dukurikije condition arimo, वो भी taken care of. Wumve. तो please. Mumwiteho uriya mwana, anywa itabi ryinshi n'inzoga nyinshi. Yamenye ko murumuna we, buriya hari ukuntu ababyeyi tuba tutanazi ibyo abana bacu barimo, ati murumuna wawe anywa itabi ryinshi, nayo ngiye kwanga itabako n'ubundi ni itabi. Yeah. Bimeze bite? Yaje kureba murumuna we. Buriya umuntu nyine niyo yaba afite amakosa, ariko nyine aba ari amaraso yawe, urihangana. Turore Yeah. Yaje hano, murumuna we anywa itabi ryinshi kandi arwaye asima. Itabi hari abantu nzi banywa. Kumbe tuve hariya tugaruke kuri televiziyo, ubwo bamwe baba bari kurira, abandi baba bari guserebura. Posting हमारे area में हुई है। Ese Peter kuri kuva yazina aha, ibyaha muri uyu mujyi byagabanutseho 25 kuri 30. Yazimya televiziyo, ibyo bintu twarabirambiwe. Zimya televiziyo. Mu Buhinde abashaka kwirebera agasobanuye. Hi. Dore murumuna we yavuye mu bitaro. Uyu ni mukuru we, niwe babana, mukuru wavayo. Abahinde bagira umwininiko. Aya ni amafaranga y'ishuri. पैसे जो तुमने मांगे थे। Aya ni amafaranga y'ibitabo wansabye. अगर किसी चीज की जरूरत हो तो Nugira ikindi ukenera uze kumpamagara. Yabuze n'ukuntu amutonganya. Umuntu akiva mu bitaro buri ukuntu umutonganya. भैया, मैं सोच रहा Muvande, अगर आप ऑफिस जा रहे तो मैं nimba ugiye ku kazi ntabwo wamara ifuti. रास्ते में छोड़ दूंगा। Ngaho nywa jus, uze nguhe lift. Juice तो P low. Banza unywe jus, ariko banza unywe jus. Mukuru urumva nyine aba agomba kumwitaho nk'umwana. Banza unywe jus. Kunywesha jus noneho umuntu w'umusinzi nk'uyu. Gusa arababaye, ariko si kubona ikiri umuntu cyawe kiri kwiyangiriza ejo hazaza, ukibona mu bitabi, mu mayoga, mu bakobwa, umwana ukabona ari kwica ahazaza, birakubabaza nk'umubyeyi. Noneho cyane cyane iyo umubwira ukabona ntiyumva, ngo none se hazashya ryari nintanywa ibyo bintu? Sha. Mubona hari inzoga nywa, eh? इससे अच्छा तो आप मुझे थप्पड़ लगा देते। Byari kunezeza iyo unkubita urushyi. सजा दे रहे हो। Kuki uri kumpanisha guceceka, mukuru wanjye? आज के बाद मैं शराब नहीं पीऊँ। Ese nuko udashaka kunkomeza kunywa inzoga nyinshi? Bimbwire nimba udashaka kunywa amayoga menshi. डरता हूँ कि तू पलट के जवाब न दे दे। Mba mfite ubwoba ko ninkubuza gukora ibi amafuti uzansubiza tugatongana, kuko umaze gukura. Hari igihe utinya gusomera umuntu uvuga atarakuze. ध्यान से सुन ले अनुज। Ariko ujye wibuka ikintu kimwe, Anuj. तेरी जिंदगी तेरी नहीं। Ubuzima bwawe ntabwo ari ubwawe gusa, ahubwo ni ubwanjye. तुझे अपने लिए नहीं, मेरे लिए जीना पड़ा। Basi nimba udashaka kubaho ku bwawe, baho ku bwanjye. Mve. इतना सा था। Ni njye wakwirereye wa mwana we n'amaboko yanjye. Menya barasigaranye kuva ababyeyi bacu bapfa. तू जानता है। Urabizi, Anuj. है तेरे सिवा मेरा दुनिया में कोई नहीं। Nta wundi muntu mfite nanjye muri iyi si. तो मैं जी नहीं सकूंगा। Rero nanjye ntabwo nabaho ntagufite. बहुत प्यार कर। Mbega famille yarapfuye, yasigaranye na murumuna we. I am sorry. Genda, gukunda kandi umbabarire muvandi. I love you. मेरी बात को lightly मत ले अनुज। Amagambo yanjye mba nkubwira ntukayafate byoroshye. उठना बैठना। Si ukajya ugendana na ziriya nshuti zawe z'ibirara, bitise umunsi umwe zizakujyana mu moshyi. Hari igihe ubona umuntu afite ikigare kibi, papa cyangwa muramugira inama ni ntibakagushuke mwana wa, ntibakagushuke. Ariko icyiza we aba ari mu murongo muzima. Hey! Inshuti ze twavugaga mbi, dore amatabi nava ku munwa, kandi ni mu kigo cya segonde, ni kaminuza yo ni. अनुज, बैठ बैठ। हाँ अनुज। Anuj. यार, mood नहीं है। Ba ntabwo ndi muri mood. नहीं आया था, बोल रहा था question papers आज रात को प्रिंसिपल के लॉकर में रहेंगे। Batubwiye ko ibizamini biri buze kuba biri muri ofisi. Hari umusore bitubwiye witwa Babu. बाहर निकलवा लिया। Ngo nitumwibira ibyo bipapuro by'ibizamini araduha 15,000. Umva imipango baba barimo. लोग देख लो। Man, mujye kwiba ibyo bizamini, njye ntabwo tujyana kuri iyi nshuro. तू क्यों अपने चक्कर में हम लोग को मरवा रहा है यार? Man, wikwangiza ubuzima bwawe kubera ibibazo, man. और तू जानता है ये काम तेरे बिना हो नहीं सकता वैसे भी। Ntabwo byashoboka udahari. Cigarette पीने से ही मना करते हैं ना? Wibuke ko bakubujije nanone kunywa inzoga no kunywa itabi, ntabwo bakubujije kwiba ibizamini mukuru wawe. अगर पैसे कमाने तो पूरी तरह कमाने चाहिए। Okay, nimba rero tugiye gukorera amafaranga, tuyakorere neza. मगर 15 नहीं, 20,000 लगे। Mumubwire wishyuraga 15 yishyura 20,000, tujye kumwibira ibizamini. Bamaze kumubwira ati izo nshuti zawe zizaguta mu bibazo. Aho kubyumva ahise ajya kwiba ibizamini mu biro bya diregiteri w'ikigo, bya principal. Katurori zamu ari ku ntore ye. Nabuze n'itabi namamaza, mba numva nta keza karyo, ariko naryamamaza muriza urebe ngiye n'abarozi mufite muroga, mufite dawa zikora, n'abapfumu, mujye muza mbamamarize uburozi bwanyu, ariko bupfa kuba bukora bwica, pana bwa burozi bwa pirate mupfu do hakuno he katanu tubafitiye uburozi kubi. Hakuno barakwereka abana binjiye hakuno no mu kigo, bagiye kwiba ibizamini. Urebe filime witonze. Bagiye kwiba ibizamini, bagarutse mu kigo nijoro. Uyu kugira hano yasanze ikinyamakuru yasize hejuru cyaguye, hari imfunguzo bibye za diregiteri. Binjiye hano ni abanyeshuri. Ibaze kujya kwiba ibizamini ngo baguhe 20,000, ariko buri 20,000 iwabo babona ari amafaranga menshi. Ninaha ariko ni menshi. None se siyo nkorera ku kwezi? Uhise mungirira impuhwe mu ndemere. Bana baje hano, ibizamini ni ukubifotora, ntabwo ari ukubyibura. Bifotora ukagenda. Ku kanya bari kwiba ibizamini, barabafashe. Abandi bariruka, hari uwagize ubwoba asigara ahagaze. Abandi barirutse, hari uwagize ubwoba asigara ahagaze. N'indi mu gitondo. आपके भाई ने ताला तोड़कर question papers को Murumuna wawe ntabwo yibye ibizamini gusa, को हमेशा के लिए ताला ahubwo yafunze n'ahazaza h'ibyiteka. Ibaze ko ibizamini wiga muri kaminuza rero. लड़का थोड़े से पैसों के लिए अपने दोस्तों के साथ मिलकर Umwana nk'uyu wiba ibizamini ku mafaranga make, थोड़े और पैसों के लिए ese ufitiye garantie ko adashobora kwica umuntu bamuhaye amafaranga menshi? Ibaze ariko. करेगा sir. Anuji ntabwo ibyo yabikora. भी हुआ है, बचपने में हुआ है। Ibyo yakoze byose ni ubujiji bwabitewe. Yaje gusabira imbabazi murumuna we. Ndebere. बच्चों को पढ़ाना Akazi kacu ni ukwigisha abanyeshuri, ntabwo ari ugucumbikira abanyabyaha. नहीं होता तो मैं इसे कब का पुलिस के हवाले कर चुका होता। Iyo ahubwo mba nakubaha, tutakuzi nk'umugabo w'inyangamugayo inaha, murumuna wawe twari no kumufungisha. Nuko tukuzi nk'inyangamugayo, nkakuriya nanjye Kigali yose bivuga ati Rocky w'inyangamugayo. Record देखते हुए ही मैं सिर्फ इसे कॉलेज से रेस्ट्रिकेट कर रहा हूँ। Uyu mwana ngiye kumwirukana mu kigo. मैं आपसे वादा करता हूँ, Wibikora. आज के बाद अनुज ऐसा कोई काम नहीं कर Ntabwo azongera gukora ibintu nka biriya. इसके माथे पे लग गया ना सर, इसे कोई college admission नहीं देगा। Nuramuka umwirukanye, nta kindi kigo cya kaminuza kizamwakira, uraba umwangirije ejo hazaza. Umwana mukuru aba yaje gusaba imbabazi. Urebe ukuntu abana mutuvuna, mukora ibikosa mugatuma tuza gusaba imbabazi dupfukamye ku bigo by'amashuri, kandi tuba twararahiye ko nta muntu n'umwe tuzigera dusaba imbabazi, mukaducisha amazi imbere ya bariya badiregiteri b'ibigo tuba turusha n'amafaranga, tujya kubapfukama imbere ati mwababariye umwana akiga. Mubyeyi mwabyara mwe, muduteza abadiregiteri tubasaba imbabazi. कहो। Hey. Inquiry committee. N'icyana cyanjye umunsi cyakoze iryo kosa nkajya gupfukamira diregiteri nsaba imbabazi, nararahiye ko urw'igikundiro nta muntu nzapfukamira, icyo cyana nzagica muri famille. मैं करूंगा। Ndakora uko nshoboye. पहले इसे अपने उन सब Ariko nabanza tubwire amazina y'inshuti ze इसके साथ। bari kumwe ririya joro bajya kwiba ibizamini. ठीक है sir. Sawa. इसे एक दिन का वक्त दीजिए। Bumaye umunsi, ndaza kumukuramo amazimwe. इसके उन सब दोस्तों के नाम आपके Amazina y'inshuti ze bajyanye kwiba. Yaje mu rugo andika. के नाम। Andika amazina y'inshuti zawe mwajyanye kwiba rya joro ibizamini. Man, ubwo se sinaba mbaye snitch? Ngiye sinjya ngambana. Ibyana by'iyi minsi niko bivuga ngo man, ngo ngiye ntanga amaniga yanjye. लिख उन लोगों के नाम। Kandi buri muntu agira ubuzima bwe. नहीं नहीं करूंगा। Ngiye ntabwo nagambanira amaniga yanjye. कर रहा हूँ। Uravuga ibiki? वो लोग जो तुझसे चोरी करवाते, Inshuti zituma wiba, गलत काम है। zituma unywa amayoga n'amatabi, तू दोस्त का। abo nibo wita inshuti? भी हो भैया, Uko byaba biri kose, धोखा नहीं कर सकता। njye sinabagambanira, man, ni amaniga. Ugiye kugambanira ahazaza hawe, uri kugambanira ubuzima bwawe, ngo ni inshuti mbi. मैंने Nanjye uri kungambanira. Nta muntu ndagambanira. वो मैंने किया। Njye nakoze icyo numvaga ko ari ukuri njya kwiba ibizamini. तू ऐसा करता ही नहीं। अरे मैं तुझे क्या बनाना चाहता, तू क्या बनना चाह रहा है? Ndi kugerageza kureba ko wazaba umuntu w'umugabo. Iyo uba ukeneye amafaranga wari kuyansaba nkayakwima, utagiye kwiba ngo baguhe amafaranga. नहीं पहुंचता तो क्या हो जाता? तो क्या हो जाता? Byari kugenda gute iyo nazara ku ishuri? सबसे ज्यादा मुझे कॉलेज से निकाल देते। Bari kunyirukana mu kigo cy'amashuri. मुझे भी कोई शौक नहीं पढ़ाई वढ़ाई का। N'ubundi ntabwo nkunda kwiga. कर लूंगा मैं। Njye nashaka akazi koroheje nkagakora. करेगा? Uzajya wiba क्या उन लोग umena amazu y'abantu, ugiye kuba ibandi, ujye mu dutsiko tw'amabandi. मैं तेरी Wibuke ko nazakomeza gusuzugurwa kubera wowe. इज्जतदार लोग हैं। Turi abantu beza, famille yacu. जी तुझे Ntabwo nzatuma wangiza izina rya famille yacu mu gihe nkiri muzima. आप पे मुझे lecture Wigerageza kungira inama witwaje famille. तो उसी दिन बदनाम हो गया था जिस दिन आप लड़ाई छोड़कर भागे। Famille yacu, izina rya famille yacu ryasebye umunsi bakwirukanaga ku rugamba cyangwa se mu gisirikare. मुझे तो सिर्फ कॉलेज से निकाला गया ना, मगर आपको तो सरेआम बेइज्जत करके। Nabe nanjye nasebeye mu kigo cy'amashuri nigamo, ariko wowe wasebeye ku karubanda, baranakwirukana mu kazi kawe ka mbere wakoraga, yari umusirikare. आज मेरी इतनी सी बात से आपकी नजरें झुक रही है। None ngo uri kumva usebejwe n'agakorwa kanjye gato. से मैं अपना सर झुका के चलता रहा। Kuki ngiye nigeze numva nsebejwe nawe n'ibikorwa wakoreye igihugu? Raka. Wakigwariwe cy'igihugu. एक कायर का लेक्चर मैं सुनना नहीं। Nta nubwo nshaka kumva inama z'ikigwari, uranyumva? Nyagasani, ese uyu mugabo yakoze iki ku buryo bamwita ikigwari cy'igihugu? Murumuna we aramubwiye ati uri ikigwari, ariko uzi iyo bavuze ikigwari cy'igihugu, yahise atangira kwibuka, yahise atangira gusa nk'uwibuka yahoze ari umusirikare. Bimeze bite? Yahise atangira kwibuka yari umunsi umwe barakwereka. Hey! Icyo gihe yari umusirikare, hari ibigiyebe cyangwa se abagizi ba nabi bari bashimuse abandi bantu bashinzwe umutekano. Information चार पांच की। Bari batubwiye ko hari abagizi ba nabi bane cyangwa batanu, ariko hari 15 cyangwa 20. Dusaba ubufasha, ubufasha bwatinda kuza, umusada twatake. Hey! Yabwiye abandi basirikare ngo twatake, bisa nkaho nta bwoba yagiraga ku rugamba. Kuki murumuna bamwita ikigwari? Hey! Yavuyeyo gutyo, nibyo atangiye kwibuka aho murumuna bamubwiriye turi ikigwari. Musore faya ko tubona, ariko ku rugamba ahubwo uyu musore atari ikigwari, yari kamajeshi faya, yari rimwe atangwa muzima cari papa tango. Bimeze biti? Dore amasa sasu. Hey! Musore, murumuna wamwise ikigwari, atuye wahombeye igihugu, uri ikigwari cy'igihugu, bakwirukanye mu gisirikare. Uyu urabe ku rugamba atangiye kwibuka udutendo n'utukoryo. Hey! Iki yahakorera bimeze biti? Faya. Hey! Masasu nibyo ari kwibuka. Hey! Masasu, ibi ni ibyabereye ku rugamba ari kwibuka. Bibutsa nanone, ukeneye ofisi nziza zo gukodesha muri Kigali ni AOG ugana hariya Kimironko, bagira ama ofisi meza kandi make ku mafaranga make cyane, guhera ku 50,000. Do do do, ni ahantu ho gukorera heza cyane. Faya, iyi filime nirangira uza kureba agapublicité ndi busigeho ka AOG karabikwereka katururi. Dore amasasu. Hey! Ndetse tubafitiye na gahunda bita Ingenzi aho muri AOG, aho tukwigisha kwihangira umurimo wo gutegura umushinga neza wawe, ukiga ibyumweru 12. Faya, hano ibyumweru 12 iyo birangiye ushobora gutsindira miliyoni, tuguha miliyoni igufasha muri uwo mushinga mwiza wamuritse. Hey! Umusore uwo munsi yararashwe, yararashwe. Babyeyi mwohereza abana cyangwa se n'undi uwo ari wese, umusore akureho icyuma bamurashe. Ibi ni ibyabaye ku rugamba. Batubwiye ngo uyu musore yari ikigwari cy'igihugu, ariko njyewe nkurikije uko mbibona, musore cyuma arica. Mbese biti uramubona, ariko bagabagabo musore ku rugamba arabaga, yari umusirikare, yari irimo atangwa, irimo atanga. Ubundi ubwo mba ndi kuvugira mu gisigino, abasirikare bagenzi banjye nibo bumva ikintu mba nshatse kuvuga. Hey. Ntabwo ari buri musivile wamenya arimo atango ca bivuze cyangwa ca ari papa tango. Do. Hey. Musore ku rugamba nibyo yakoraga. Gute murumuna wamwise ikigwari? Ese yakoze iki? Barakwereka amaze gukora iyo misiyo, abasirikare bateguye ikirori hano. Good evening, ladies and gentlemen. Mugora mwiza, abagore namwe bagabo, ladies and gentlemen. Dear Aditya has done a remarkable job. जिस तरह अपनी जान पर खेलकर Uyu musore uburyo yatabayemo abantu yitanze rwose. ऐसे officer N'uburyo yahagaritsemo ibyihebe. सबको। Ni umwofisiye dutewe ishema nawe rwose. Bravo major, three cheers for Major Aditya. Hip hip. Tunywemo ku bw'uyu musore, banywamo bw'uyu musore. Bimeze biti ye? Iyo igikorwa cyiza wakoze ubundi uragihemberwa, bakagukubita umudari. Buriya nanjye ejo bundi nabonye banyambika umudari, bavuga ati Rocky karame. Cya kigo gishinzwe gutanga imidari bankubise umudari da. सब लोग तुम्हारी बातें कर रहे। Niwe muntu w'ingenzi uri muri iki kirori, abantu bose bari kukuvuga. Ni umukobwa, bakunda umuntu uri umuhitinze. तो मेरी कोई कीमत ही नहीं। Werega nta gaciro uma. छोटे कारनामे से खुश नहीं होने वाली। मेरी एक्सपेक्टेशंस कुछ ज्यादा ही हैं। Njye uburyo numvaga umeze muri numvaga birenze. तुम एक दिन बहुत बड़ा काम कर। Njye nari mbizi ko uzagera ku bintu bya hatari. उसके लिए motivation की जरूरत है। Ariko nyine nkeneye akantu kamfasha kugera kuri ibyo bintu bihambaye. Ku kantu rero nkeneye kamfasha kugera ku bidasanzwe. Most beautiful girl in this party. Umukobwa mwiza w'icyucyu uri muri iki kirori ni wowe, mpa akabizo. देख लेंगे। Wa mukinga, uzi ko papa ari kutureba? वो अपनी बेटी को अपने Ibaze papa wabonye uri gusomana n'umusore w'intwari mu gihugu se, urumva atakwishima? वो रास्ता है जहां से दुश्मन देश के जासूस Bafisiye rero, iyi niyo nzira muri buze gucamo, niyo ngumaniye kujyana amakuru Oscar. ayakura mu gihugu acamo. में घुस आते हैं। Agenda yiyoberanije. Mission मिली है कि कल सुबह भेड़ Twumvishe amakuru ko maneko wabo mubi cyane w'igihugu cy'abanzi एक खतरनाक जासूस aza yiyoberanije, yigisha umuntu uragiye, akambuka umupaka, akambukana amakuru y'ibanga. हमें दुश्मन के इस आदमी को खत्म करके Ayo makuru y'ibanga asohoye mu gihugu turayashaka. किसी भी कीमत पर हासिल करनी है। Wohereje abasirikare. नहीं लेना चाहता हूं। Sinshaka ko mugira ikibazo na kimwe muteza. Major Aditya Niyo mpamvu Majoro Aditya Srivastava ariwe duhaye itegeko. Operation में Kapitene Jay Sharma captain Ajay Sharma और दो n'abandi baofisiye babiri barajyana nawe muri iyo operasiyo. Babatumye kujya guhagarika maneko wasohoraga amakuru mu gihugu. Maneko buriya ni mubi cyane. Ba maneko harya ninde waririmbye ngo amaso y'abategetsi bakomeye ni ba maneko babo? DPG, okay. Maneko buriya aba ari umuntu wa danger, utwika, utegura neza cyane. Sasa ati hari maneko ujya uza yiyoberanije, yigize umuntu uragiye inama, mumuhagarike, yigize umushumba, mumurase, niwe ujyana amakuru. Sasa bagiye kureba babona maneko ni akana gato, kariya ni akana gato, nyagasani. Messenger. यही बच्चा ही messenger है। Uriya mwana muto niwe messenger, niwe batuma. होगा। Ndetse amakuru y'ubugambanyi bw'igihugu cyangwa se amakuru atwaye ari muri kariya kantu yambaye mu ijosi. Ibaze ko ibihugu bisigaye bituma utwana duto kujya kuneka. कोई इसे इस तरह इस Uyu mwana wabona atazi n'umuntu umukoresha. पर है messenger को shoot करने का we have. Amategeko twahawe na fande ni ukurasa amaneko, nimba ari umwana tumurase. Order ni order mu gisirikare, niko dukora. No one is going to shoot the child. Ntanze itegeko ngo nimurase uriya mwana. बच्चे से छीन भी Uriya mwana tugende tumufate, पता लगा सकते हैं कि उसे यहाँ ndetse tunamenye ninde wamwohereje. Order ये नहीं है, order है messenger को। Iryo si ryo tegeko fande yaduhaye, itegeko ni ukurasa uriya mwana nimba ari we maneko. लोग किसी न किसी को जरिया बना के हमारे मुल्क में भेद Na wabona aribwo buryo bakoresha bwo gutwara amakuru. खत्म कर रहे हैं। We have to break the chain. Ati nimba turi abagomba kwihagarika kugira ngo n'ubutabihagarariye, tugomba kurasa umwana, kuko bazi ko tutarasa abana n'ubutaha bazatuma undi mwana. लिए बच्चा नहीं। Uriya ntabwo ari umwana kuri twe, ni umwanzi w'igihugu. कोई दुश्मन नजर नहीं आता। Njye nta mwanzi mbona mu mwana muto. Duty के लिए अपनी जान दे सकते। Njyewe nanapfira inshingano zanjye, ariko ntabwo nakwica ubuzima bw'umwana w'inzirakarengane. हम जानते हैं। Ingaruka urazizi, ingaruka izo arizo zose. Shoot this child, it is an order. Bahaye itegeko, nimurasa uriya mwana. Abarusha ipeti, uyava yagiye kurasa, bahise bababona, barabaturitsa, barabaturikije. Urasha araturitsa. जो Yaje. उसे भूल जाओ। Ibagirwa ibyabaye, umwana muto yari yapfuye, baramurashe bagenzi be. बात कर ली है, तुम बस इस apology letter. Navuganye na papa, wandika urwandiko usaba imbabazi papa, ibindi araza kubyitaho. जो कुछ भी किया सही किया है। Ibyo nakoze byose nabikoze mu mucyo. माफी मांग लो। None uragira ngo mbisabire imbabazi? आज अगर मैंने अपनी नौकरी बचाने के लिए Ninsaba imbabazi ngo ni ukugira ngo bangumishe mu kazi, मांग ली तो जिंदगी भर अब ntabwo nzigera mbasha guhagarara nemye nk'umugabo. नौकरी की नहीं, हमारी जिंदगी की है। Ntabwo ari ikibazo cy'akazi kawe, ni ikibazo cy'ubuzima bwacu. नहीं मांगी तो कल तुम्हारा court martial हो जाएगा। Nudasaba imbabazi, icyaha wakoze barakujyana mu rukiko rwa gisirikare ejo. हम लगाकर जलील किया। Igisebo ku buzima bwawe mu baturage, uzaba usebye. से सुनाते कल तुमसे नफरत करने लगे। Ba bandi bavugaga bagusingiza ngo uri umusirikare mwiza, bose bazatangira kukuvuga ngo uri ikigwari. इसीलिए मैंने तुम्हें यहाँ बुलाया है। Niyo mpamvu naguhamagaye hano. कल इस शहर को मैं हमेशा के लिए छोड़ Uyu mujyi ejo nzawuva mu by'iteka. साथ लेके जाना। Nagira ngo tuwuvanemo tujyane. भी समझा नहीं पाऊंगी। Ntabwo nabasha kumvisha papa wanjye. वैसे मेरी शादी army officer के साथ करना। Papa wanjye yahoze yifuza ko nashyingiranwa n'umusirikare. उससे पहले ही बहुत None yarakajwe n'ibyo wakoze, yari yasuzuguye itegeko, yanze ko barasa umwana. मैं उन्हें कभी मना नहीं पाऊंगी। Sinzi uburyo nabyumvisha mu papa. अब ये फैसला तुम्हारे हाथ में है। नहीं पायल। Payari. फैसला तुम्हारे हाथ में है। आर्मी कोर्ट तो अपना फैसला कल सुना देगी। Ejo urukiko rwa gisirikare ruzatanga umwanzuro. सुनना चाहता हूँ। Ariko ndashaka kumva umwanzuro wawe. Umusore yanze gusaba imbabazi, aravuga ati: "Ngiye nimba nanze ko barasa umwana, nkasuzugura itegeko rya fande, simbisabira imbabazi, narindi mukuri, nta mpamvu yo kurasa umwana." मैं तुम्हारी मजबूरी समझता हूँ। Ikibazo cyawe ndacyumva. मैं जानता हूँ ये इतना आसान नहीं, लेकिन मेरे पास वक्त बहुत। Ndetse ndabizi ntabwo byoroshye, ariko nta gihe mfite. तुम्हारा जो भी फैसला हो मुझे Umwanzuro wawe ari wo wose, ntabwo ndi buze kuwugiraho ikibazo. Turajyana ntitujyana? Ko yabajije umukobwa. Use urashaka kunjyana udahaye nka papa? Api, ntabwo njyana nawe. Umukobwa yaramukatiye, kandi yajyaga amuririmbira ngo njye nawe ngo mpaka. Bakoze inama, bakoze inama, amasadunda yakoze inama, nawe uracyari aho wasamye. Umusore, umukobwa, mu byigiwe mu nama harimo ko nta gukundana n'umusore atakoye iwanyu ngo mujyane mu bane. Ibyo nabyo biri mu byigiwe. Aditya Srivastava ने न सिर्फ अपना Ntabwo ari uko Major Srivastav yananiwe kubaha कर दिया umuyobozi we, ahubwo bateranye n'amagambo. नहीं, उन्होंने कैप्टन अजय शर्मा को भी Ndetse yabujije na kapiteni Sharma kuzuza inshingano ze. Kumbe wa mwana ntabwo yari yapfuye. Uyu nguyu yatumye batarasa umwana, barasa imbere yabo, ku buryo byatumye umwana yambuka ajyana amakuru mu kindi gihugu. इसका नतीजा ये हुआ कि दुश्मन Byatumye umwanzi w'igihugu ajyana amadosiye y'ibanga yambutse mu kindi gihugu. Bamukuyeho amapeti ye yose, za nyenyeri ebyiri zamumurikiraga bazimukuyeho. Service. Ariko uzi ziriya nyenyeri ukuntu ziba zaratuvunnye iyo bazigukuyeho? Nibyo yari ari kwibuka. Niyo mpamvu bamwita ikigwari. Yanze kurasa umwana muto, bituma yirukanwa mu gisirikare. Gusa nanone buriya igihugu kiba kireba inyungu za benshi. Ushobora kwanga kurasa uriya mwana muto, ariya mabanga yajyanye mu kindi gihugu akazatuma igihugu gipfiramo abantu benshi. Tuba tureba inyungu za benshi. Ngo nkwe nawe uba uvugiye inyuma abakatejisite we do. Abakatejisite ubundi ni abantu bakunda guhora basinze, nka Kadafi buriya ni umukatejisite, Savimbi ni uko. Umugabo yatekereje ibyamubayeho, yiyicariye hano. Rebe kugera mu cyumba, yasanze murumuna we ntawe uri mu cyumba, batonganye. Kureba amasaha, ageze mu gicuku. Kirumuna cyangiye ko kidataha. Sasa kirumuna cyawe niyo cyagutuka kiba ari kirumuna cyawe nyine, urakivuga ati n'ubundi kiba cyasaze, kiri hehe? Yarabyutse abura murumuna we. Muri iryo joro yarongera arabyuka, kureba ku isaha bigeze saa 10 za mu gitondo, zibura saa 11, murumuna we ntawe urataha. Iki cyana kiri yaje hano mu manimero y'inshuti ze zose, agenda areba, abona uwitwa Muhiti, hamagara hano. Hello. Alo Muhiti? हाँ भैया। Yego muvandi. तुम्हारे साथ है? Anuje muri kumwe? नहीं। Oya. Kubera iki? Yahamagaye ba bashuti be bose. कुछ नहीं, बस कल थोड़ा सा डांट। Nyine namutonganije kare. शायद बुरा मान के आओ। Wabona byamurakaje. नहीं आया उससे। Ntabwo yagarutse mu rugo iri joro, nta nubwo yampamagaye, ntaki. अच्छा, तुम्हारे पास होगा। Natekereje ko mwaba muri kumwe, ntugire ikibazo. कहाँ? मैं बाकी दोस्तों को phone. Reka mpamagare abandi bapampe bacu bose, mbabaze uwo bari kumwe. College तो खुलने वाला है, वहाँ पर तो वो जरूर आएगा। Cyane ko ishuri ribuze gutangira mu kanya, buriya araza ku ishuri. तो कभी नहीं हुआ है भैया। Ibintu ntabwo byigeze biba na mbere. वो कॉलेज तो जरूर आता है। Icyaba cyose ubundi aza ku ishuri. मुझसे थोड़ा अपसेट था। Ejo nimugoroba twarahuye yarakaye, nta kintu yambwiye. Time मांगा था उसने मुझसे फोन करने के लिए। Right. Nibwo yambwiye ngo nimuhe igiceri ahamagara umuntu. Phone booth के पास कुछ 4, 4:30 बजे देखा था। Ejo saa 10:30 bamubonye hafi ya telefone ya tuvugana, ari kuvugira kuri telefone. पर उसके बाद उसने Hari umuntu se bavuganye se? बैठकर कहीं जाते हुए Yahise yurira bwa burikisho, bwa moto bw'amapine atatu nyine acaho. पता लगा लेंगे। Turaza kumubona. Murumuna we yabuze. हम आपके Ijoro ryose bamubuze, burinze bucya. आपको inform कर। Tugiye kumushaka, nitumubona turakubwira. Yaje ku kazi yataye umutwe, ntazi uwo murumuna we ari. Sir, makers chamber से फोन आया था। Irondani yahamagaye. हमारी agency Baje kumuha raporo ku kazi, bagiye guturuka muri Malaysia baca Singapore. है sir, हमने कुछ Ndetse ni gurupe y'abantu 60. बात करना चाहते हैं। Bari kumuha raporo ku kazi. Ese mbahamagare bazamuke? कहीं गड़बड़ Bari. Tekereza kuri murumuna w'ahantu ari, niyo famille asigaranye yonyine. कौन Hiranandani? Budohero ndanumubwira n'ibiki bukiyuze kugaruka nyuma. Bifite ibibazo, ari kwibaza ati murumuna wanjye ari niyo famille yonyine yasigaranye, imiryango yadushizeho hihi. Umwineneko yahamagaye hano. But because of the slowness of the pace, Urebe ibyo bimaze kuba hano, hari abari kureba match, bari kureba Amavubi yakinnye. Uriya mwana Kimenyi arafata ntibafate kugeza hano. First I talk about Kugera kuri polisi, abapolisi bose bari kwirebera match. cover. Aha polisi ari kureba match, ariko buriya kiriya cyana bagiye bagisimbuza bari kureba match. And I tell you what, the crowd. Buretse, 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 polisi mwamfashe, buretse, buretse turebe. Fabrice agiye gutera kufura, iramushabutse, iramushabutse. Abapolisi bo kugira ngo bafashe abaturage bari kwirebera match we. Number fours in the world. क्या problem क्या है? Ufite ikihe kibazo nkawe? Sir मुझे एक report लिखवा Nari nje gutanga ikirego. रुकना। Uretse rero butegereje. जल्दी क्या है? Urabona hano match itaryoshye, urabona igikona kitaturi bubi. Eh, buretse, buretse. Hey. Do sha uriya mwana rwose. Urebye abapolisi bari hano ntabwo bari sérieux. Ibaze abapolisi uje gutanga ikirego ufite ikibazo, bari kwirebera match ngo Fabrice ngo agiye gute. Ibyo bikufura bya Fabrice ibyo ni ibiki? Akomanga hano we hano ku rutugu, urabona ari inyoni yahaneye, eh? Urabona izo atari inyenyeri zimurikira, ntumenyere. ये सावन की बीवी भी लापता है, इसको भी। Murumuna wanjye yabuze, uyu nawe umugore we yarabuze. बाद में पता चला झगड़ा करके मायके चली गई है। Nibwo yaje kumenya ko yari yajyanye n'undi, yari yagiye kwa se yabasuye. अरे उसके दोस्तों को फोन कर पता चल। Hamagara inshuti za murumuna wawe. दोस्तों से। Inshuti ze nazihamagaye. क्या उम्र है उसकी? Angana ate? Afite imyaka 20. Dodo bari bigeze bite? Uriya muginga mba namubwiye ngo ajye akina neza, ariko ntabwo ajya yumva. के मर साला। Cya Faustin wagira ngo ntabwo cyumva. Urebe ibyo bintu birimo. 21 साल का। Umwana w'imyaka 21 ntabwo ari umukobwa w'imyaka 16 wabuze w'umukobwa. रहा है। Rero ntiwongere gukomanga ku meza yacu. मेरी report लिखेंगे या नहीं? Ikirego cyanjye muragifata cyangwa ntabwo mugifata? Uyu ari umusirikare. एक minute. Uyu muginga ariko reka tubanze tumwiteho. Urabishya match y'abantu. Faustin urabona ibitangaza ari gukora. कब से लापता है तेरा भाई? Umuvandimwe wawe yabuze ryari? 4 बजे के बाद उसे किसी ने देखा नहीं। तेरे को कहा Yabuze ejo saa 10. है कि नहीं? Uzi amategeko? 24 घंटा पूरा होने से पहले मैं take Iyo hatarashira amasaha 24 umuntu abuze, ntabwo twakira ikirego. Mbega umunsi iyo utaruzura. 2 घंटे बाद। Bivuze ngo harabura amasaha 2 निकल। ngo saa 10 zigere, ugiye ugaruke saa 10 tukwandikira ikirego. अगर मेरा table बजा है Niwongera gukomanga ku meza yacu, तो तू भी लापता हो जाएगा। Rutimbura co aginga baba bishyane namwe mutuma kipe zacu zitsindwa. Ni saa 8, ubwo byamusabye kwicara ategereze saa 10. Yararebye arabura amasaha 2. Abaginga ubundi barya imisoro nta kazi bakora. Yarabarebye arababara, bibereye ngo muri Faustin sha yarababaye. Buriya polisi yacu buritanga serivisi nziza, nicyo nyikundira. Ii. Nayo n'ikinkundira do baje kumudahira hano amazi, ariko ubonye ukuntu baba bayadashye n'intoki ziba ziri kujojoba. Uramuzaniye amazi polisi uri hano. क्या जाएगा साहब। Umuvandimwe we azagaruka. पानी पी लीजिए। Inywa amazi, nywa amazi. Buriya abumwerega agatukisha bose, ushobora gusanga ari bari abapolisi b'abana baba, ariko abandi bapolisi bo mu Buhinde ari abana beza. साहब। Iyi myaka yaba ari abana niko imera, umwana wa 21. सब लोग अपने घर का रास्ता भूल जाते हैं। Ati abana bageze muri iyo myaka batangira kwibagirwa inzira ijya mu rugo, kandi kuko uzareba abana bari muri 21, cumi n'aba bumva batataha. वैसे महमूद नाम है मेरा। Banyita Mehimudu. कहते हैं सब यहाँ। Abantu banyita Mehimudu bayi. पानी पी लीजिए। Inywa amazi. Mu gihe abantu bakuru tuba tuvuga ati ndagera mu rugo ryari niruhukire, stress z'akazi, iki stress zanyu sha. Noneho abakunzi bagasobanura nimba ari abantu ba mbere bagira stress, ntiwakwipositingira agafoto kuri Instagram udaheruka gusohora filime, baragutuka muri comment ngo nkwe ngo nkwe, nzajya mbaboroka. Waba wasohoye filime ati Rocky wacu dukunda sha, ni abana bakize koko, ntibanakubaza impamvu umaze iminsi udasohora akaruhuko urwaye. सुधा का। Anuj. ये साउंड मेरा pen लिया क्या तूने? Ariko umuntu wabuze yitwa nde? Yitwa Anuj. Ariko ikaramu yanjye yawe, ikaramu iri ngo utize ikaramu wisara ngawe unyandikira ikirego. बोल, नाम बोल। Harya yitwa nde? Anuj Yadav. Yitwa Anuj Yadav. एक कल India में लगा Wari washeteye Amavubi cyangwa wari washeteye iriya kipe, man, wimbangamira. क्या Indian team? Ntabwo uzi ibyabaye ku ikipe y'Ubuhinde. Bariye ruswa, baba bariye ruswa bariya abasifuzi. का भाव था। Man, mpa amafaranga yanjye wa muginga we, twari twasheze. Fande, mwakwanditse ikirego cyanjye koko uretse nkawe mbwira. एक का दो नहीं। Ejo nidushetera New Zealand, ibiciro bizaba bimeze bite? Tendulkar ने Ese Tendulkar natsinda bizagenda gute we? On the spot. Genda shyiraho bitanu byanjye. तो Bitanu kubetinge, genda betinze mwana. Batangira kubetinga, batangiye kubetinga. Mwabakinga mwe, abapolisi bari muri betting, bavuga ngo ngenda shetera iyi kipe na betinga kuri iyi. Ni umukino. Uyu yararakaye, urabona batari kumwaka, bari kubetinga. Ibyo bintu muri kuvuga, bari kubetinga nyine muri Foruza, ibyo ni biki? मजाक बना रखा है आप लोगों ने। Mubigize imikino. जैसे मैं आपके हाथ में जोड़ रहा हूँ। Maze amasaha 2.5 mbasaba ngo mwandike ikirego. Umuvandimwe wanjye guhera ejo ntabwo arataha. देखने की पड़ी है। Mwebwe ikibashishikaje ngo niyo mikino no kubetinga. सरकार आपको Ubundi guverinoma ibishyurira iki? He? Public की मदद करने के लिए। Leta ibishyurira ngo mufashe abaturage, ntabwo ari ukureba match. Bakiri aho, sir. Afande yarinjiye. Hey, ni icyamamare. नहीं, कुछ नहीं sir. Rahul Dev. नहीं। Uyu mugabo. Sir, मैं बताता हूँ। Afande, ndakubwira. 2 घंटे से मैं अपने गुम Maze amasaha 2 ndi hano kikwandikisha ikirego cy'umuvandimwe wanjye wabuze, तैयारी नहीं ariko nta n'umwe uri kunyumva. कर सकता हूँ। Ese ngira icyo nkubaza? कुछ हो गया तो उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? Ese ikintu cyaba ku muvandimwe wanjye, amakosa twayabara kuri nde? Yaba ari uwakimugize cyangwa ni aba bapolisi badashaka gufasha abantu? Arabaza. Yarebye ibigoryi. Ni afande we, ni cari papa tanga, urabona ko yambaye dutatu. आइए मेरे साथ। Ngwino tujyane, ngwino tujyane. Ni afande. Buriya abafande nyine uba usanga nta mutima mubi tugira. Cigarette? Unywa itabi se? जी नहीं। Oya, narahindutse. देखिए, अपने लोगों की तरफ से मैं आपसे माफी मांगता हूँ। Ndagusaba imbabazi kubw'ibyo abasore banjye bakoreye. सब पुलिस वाले एक से नहीं। Nanakwizeza ko abapolisi bose ntabwo bameze kuriya. मैं सोच रहा हूँ। Ubu ndi gutekereza ku muvandimwe wanjye gusa. है आपसे? Niwe muto? जी। Yego, ni petit. हमारे बीच में झगड़ा हो गया। Njye nawe twatonganye, twaserereyemo. कभी ऊंची आवाज में बात नहीं करता। Ntabwo yari yarigeze ambwira yanzamuyeho ijwi, ariko nanjye nari namutonganije. बुरा मान गया वो। Ariko noneho naba namutonganije, तो आ जाना चाहिए। Yakabaye yagarutse mu rugo. Sir, मैंने उसके सारे दोस्तों से पूछा। Nabajije inshuti ze zose, किसी को कुछ नहीं मालूम। ariko nta n'umwe ufite amakuru ye. समझ में नहीं आ रहा सर, मैं सब जगह ढूंढ चुका। Ubu nta kintu ndi kumva, nashakiye ahantu hose. मतलब? Uravuga iki ngo washakiye hose? Canteen. Ku ishuri, muri kantine, Hospital. mu nshuti ze, warebye mu bitaro, yikangamo. न करे उससे कुछ हो गया। Imana imurinde ko hari icyambaho. Accident हो गया हो या फिर Ariko wabona yahuye n'impanuka cyangwa se hari uwamuhemukiye akaba ari mu bitaro. Buriya iyo wabuze umuntu ahantu hose mu nshuti ze, ujya ushakira no mu bitaro देखिए पर no mu magereza. सिर्फ possibilities की बात कर रहा हूँ। Oya, ntugire ikibazo, ndi kukubwira ibishoboka byose. Photograph है आपके पास? Waba ufite ifoto ye? जी, जल्दबाजी में भूल गया। Nayibagiriwe mu gakapu cyangwa se mu ikofi. आप ऐसा करिए, आप बाहर जाके बाकी Genda bagufatire ikirego, और जल्द से जल्द उसका कुछ uduhe détails ze zose, uze kutwoherereza iyo foto byihuse, natwe tugiye kumushaka. भी hospitals वगैरह में फोन करके Ariko ubuhamagara mu bitaro byose byo muri uyu mujyi, ubaze nimba nta murwayi bakiriye witwa gutyo. Ese aza hano kandi kuko niko bigenda. Ese murumuna wari hehe? Ya jana ibi ni ibitaro byitiriwe umwami Kimomo. Hari umurwayi witwa Ibata, na bagenzi be batangiye guhamagara za nshuti za murumuna we, baba pampi, babasinzi bene se, batangiye guhamagara. 22 साल का होगा। Nyine afite imyaka nka 22, ntabwo abyibushye nk'udatekereza. Thanks. Sawa, hari umupasiteri wambwiye ngo nta muntu ubyibushye uzajya mu ijuru, kuko inzira ijya mu ijuru irafunganye, umuntu ubyibushye ntiyayicamo, niko Bibiliya ivuga. क्यों, कुछ पता? Muri Matayo havuga ko उनको फोन दे, जरूरी बात करनी है। Umva, muhe telefone igira icyo mubwira. अच्छा सुन, एक काम कर, तू जितनी जल्दी हो सके। Ikindi, banguka hano byihutirwa. Hehe, katurore, hari uwabahamagaye, ni umwe mu nshuti zabo. Bari bari guhamagara ibitaro byose, yahise avuga ati muhamagare mukuru we muze mbereke bimeze bite. Uyu bamuzanye hano na ba bashuti b'umwana bavukana. जरा एक बार। Ongera umwereke umurambo basi bwa rimwe. इधर मुर्दे लोग का Hano ari kukeka ko ari imurikagurishwa ry'imirambo sha, iyi ni expo y'imirambo. Eh? Hano twerekana imirambo, muze mu gitondo. उसके बड़े भाई। Uriya ni mukuru we, ni mukuru we gasani. सिर्फ Dukingurira iminota 2 ni Arijuni. Fata ruswa basi Arijuni, turabizi ushaka ruswa. Arijuni asigaye akora muri morgue yerekana imirambo, ariko abanza kurya ruswa. मेरी last train छूट गई ना। We, gari ya moshi yanjye itansiga kubera muri kunyerereza. Muze hano muranyishyura taxi voiture se. Bamuzanye hano muri morgue, ibikoba biramukuka, dore ngo amabere arikora atonsa, afite ubwoba. Hari John aza gufungura n'uwo icyo akora ni ukubika imirambo, aba yaramenyereye imirambo. Muze se murebe ibyo mureba. को अंदर आने के लिए invitation देना। Mboherereza invitation si binjiza ra, niyo mutegereje. अंदर आ जाओ और मुर्दे का चेहरा देख। Muze murebe umupfu wanyu. Mva amagambo mabi yari Juni. इस सड़ी हुई लाश के सामने अपन जिंदगी। Ntago nakomeza guhagarara imbere y'uyu murambo kanuye uri ubuzima bwanjye bwose. Uyu murambo ureba nk'akishe sogokuru. Nyagasani, uyu amabere yikoze tonsa. Uzi kubura murumuna wawe ariyo famille wasigaranye, ariwe muntu wenyine wari ufite muri famille, nawe bakubwiye ngo uze umurebe bakakurangira muri morgue. Yo yaje kumureba muri morgue. Katurori, mfite ubwoba. Mana, mfasha nsanga atari we. Niko ku mutima buri kuvuga, mfasha nsanga atari we bibeshye, mfasha nsange ari nka pasi impanuro wapfuye. Basi yaje hano afite n'ubwoba bwo kureba mu. Mana, mfasha nsanga ari pasi impanuro wapfuye, atari murumuna wanjye uriya wapfuye. Nta n'ibintu ubundi yapfuye ahagaze. Uyu kureba hano, kureba hano, kureba hano, sinzi ni murumuna we. Drug case में encounter हुआ है साले का। Ngo bamufatiye mu biboro by'ibiyobyabwenge yacuruzaga, araswa n'amasasu ya leta. Police ने 2 इंच का होल करके सुला। Abapolisi bamukubise imyobo nk'ibiri mu gatuza, barasa inzererezi. None reba मार रहा है yabaye nk'ikibwa cyaboze kiri kunuka, yaramuniga. Hari John nyirakarimi kabi yatanze umurozi gupfa. Murumuna wanjye ngo ameze nk'imbwa yapfuye, yaramuniza, ajyaraniga. Uri kwica umuntu, ndapfuye, uri kwica umuntu. Ari kuniga umuntu, ari kureba murumuna we yabaye ikinya, iyo famille yonyine yarasigaranye. Nyagasani, ngo murumuna we yacuruzaga ibiyobyabwenge, ngo yarashwe, yagiye kurara ijuni, arica, arica umuntu. Yagize ibyago ukaza uvuga utugambo tubi. Niyo Abanyarwanda bahereye bavuga ati nyir'ururimi rubi yatanze umurozi gupfa. Use pimpariye hey! Gatururi umusore byaramurenze. Uzi umuntu utabasha no kurira? Buriya umuntu ukibasha kubona n'imbaraga zo kurira, byibura bari kuruhuka. Uyu we biramurenze, ibyo abonye biramurenze. Murumuna we yapfuye, ngo yarashwe na leta, ngo yacuruzaga ibiyobyabwenge. Byaramurenze, niyo famille yonyine yarasigaranye. Gasani, ese bite? Yeah. Bo byarabarenze, nabo bari inshuti ze biganaga, bari abasinzi bene data, bari abapampe basangiraga bikaraganaga. Ziba inzoga bagakora aka orusita. Nyagasani, yaje hano biramurenga. Murumuna warapfuye, we yarashwe acuruza ibiyobyabwenge. Icyo ni ikindi cyaha nanone kuri murumuna we. Twari tumuzi ibi bizamini ari umusinzi, byaramurenze. Imyenda ye, घड़ी, isaha, I card, irangamuntu ye, और ये उसका purse. Dore n'ikofi ye. ये सब सामान हमें dead body से बरामद हुआ। Ibi byose twabisanze ku murambo wa murumuna wawe. साहब। Nyakubahwa, yaje kuri polisi gutwara ibintu bya murumuna we. यहाँ दस्तखत कीजिए। Sinya hano ko utwaye ibintu bya murumuna wawe. Sha. जिस भाई को बचपन में कंधे पे उठा करके घुमाया हो, Umuvandimwe we wakwiciye ku bitugu akiri muto, कंधे पे उठाकर कब्रिस्तान ले जाना बड़ा मुश्किल काम है। Kongera kumwikorera ku bitugu byawe, umuvandimwe we kwicara ku bitugu akiri umwana umuteruye, kongera kumwikorera ku bitugu umujyanye mu irimbi biratubabaza twese, biravuna. Imana imuhe iruhuko ridashira. None umupolisi ufite amagambo meza ngo yitwa Mehmudu Bayi. Uyu ko yaje arababaye tinze buke. Bano baragutwika kugira mu rwego rwo gusigasira ubutaka, baragutwika umurambo, barawutwika. अंगद का नाम क्या है? Wapfuye yitwa nde? Srivastava. ओम मृगोदराय Anuj Shrivastava. नमः। ओम चित्रगुप्ताय नमः। Roho ye muyakire. की पिता का नाम क्या है? Papa wapfuye yitwaga nde? Dinanath Srivastava. Dinanash Srivastav, nawe yarapfuye. Na se wapfuye n'iki n'iki? Uba ni ba bandi nyine baba ariko wishyuye, ariko hariya hejuru ngo dusabire mwene wanyu ajye mu bwami bw'ijuru. Uranabishyura, baragusengera, kandi bano bashyingura bambaye imyeru. Katurore. Iyo mumaze gutwika umuntu, mufata ivu rye mukarishyira mu gakombe, mukarinaga mu mazi. Yatangiye kwibuka murumuna we akiri muto, akiri umwana. मुझसे ये नहीं होगा। Ibi ntago nabikora, ntago ivu rya murumuna wanjye naryohereza. मैं उस अनुज की अस्थियां नहीं पा सकता। Ntago nashyingura ivu ry'umuntu wacuruzaga ibiyobyabwenge. इसलिए तो क्या नहीं करती कि हम 20-22 साल के लड़कों पे गोली चलाएं। Nanone fanda akibuka amubwira ati ntago leta itwishyurira cyangwa idutoze kurasa inzirakarengane cy'abana bato. अनुज की अस्थियां पाऊंगा। Nzamushyingura umunsi azaba yitwa umuvandimwe wanjye. Yibutse papa wabo ajya gupfa amubwira ati ku myaka yawe 10 usigaranye inshingano zo kuba papa, दोनों की ukarera murumuna wawe. Niyo magambo se yamubwiye. आज से Guhera uyu munsi, अनुज की सारी inshingano za Anuji murumuna wawe nzigushyize mu biganza, uzarera murumuna wawe. इसकी लगाम खींच। मैं जानता हूं तेरे रहते कोई ऐसा काम नहीं करेगा। Ndetse ndabizi ntago numugumisha umurongo muzima azigera akora ikintu cyasebya izina rya famille yacu. जिसे अच्छा आदमी बना। Yasezeranije papa wanjye atarapfa. मेरा अनुज जैसा भी था, Murumuna wanjye Anuji ntabwo yakora ikintu nka kiriya, ntago mbega yacuruza ibiyobyabwenge. मेरी परवरिश में इतनी कमी कभी नहीं। Ndabizi ko murumuna wanjye atakora ikintu nka kiriya cyasebya famille. लेकिन ये बात अब मुझे दुनिया Ariko mfite kubyereka isi yose ko yarenganye, ko atacuruzaga ibiyobyabwenge. अपने अनुज को इस तरह माथे पे कलंक लगा के Ntabwo natuma murumuna wanjye ava muri iyi si afite igisebo nka kiriya, ntabwo nabyemera. Ngiye kwereka isi yose ko murumuna wanjye atakora ikintu cyasebya izina rya famille. Drugs का धंधा नहीं कर सकता। Murumuna wanjye ntabwo acuruza ibiyobyabwenge, ibyo ndabizi neza. Yaje kubwira abapolisi. नहीं हुई है या वो Wabona abapolisi bamwibeshyeho cyangwa ari akagambane. लिखा होता कि वो मुजरिम है। Abacuruza ibiyobyabwenge si biba bibanditse mu maso ba pushayi? मुझे पूरा विश्वास है। Murumuna wanjye ntabwo yari umucuruzi w'ibiyobyabwenge, twamufatanye igihanga. साफ लिखा है वो। Biri muri raporo za polisi, yari afite kimwe cya inusu y'ibiyobyabwenge. दीजिए, मैं जानना चाहता हूँ कि सच क्या है और झूठ क्या है। देख हमारे Ndashaka kumenya ukuri kuzuye. हमने We wimenyera polisi. Report की कॉपी किसी को नहीं। Ntabwo twaguha kopi ya raporo. क्या मुझे पूरी बात जानने का हक नहीं? Ntabwo nemerewe kumenya ukuri se? है चाहता हूँ कि मेरे भाई के साथ हुआ क्या। Ndashaka kumenya n'iki cyabaye kuri murumuna wanjye. उसे रोकने के लिए पुलिस को एक के बाद Guta ubundi mwamurasha pana rimwe, mukamurasa inshuro eshatu. Exactly किस जगह पर हुआ। Ubundi ibyo byabereye herasiwe hehe? भी आई विटनेस था। Kubera iki ubundi polisi yari ihari muri ako kanya? Ugomba kumenya ibyabaye. Murumuna wawe yari umugizi wa nabi. Hey, hari uwaje baramubanira. और उसका वही अंजाम हुआ जो कि police मुठभेड़ Ndetse yabonye ibyo abandi bagizi ba nabi bose bakomeye babona iyo polisi yatatse, hari igihe tubarasa. देखो, ये एक सरकारी मामला है। Iki ni ikibazo. इस तरह से हम पुलिस रिकॉर्ड की कॉपी हर मुजरिम के घर वाले Nidutangira kujya dufata kopi z'abanyabyaha tuziha famille zabo twishe, department खोलना पड़ेगा। twaba tumeze nk'abafunguye indi département hanze. Hey, kuko amadosiye bakuri polisi, tugiye dufata amadosiye tukayaha famille ngo z'abapfuye, sibyo n'ibiki? Case बंद हो चुका है। Ikirego cy'umuvandimwe wawe twagifunze. और हमें अपना Jya mu rugo, ureke natwe dukore akazi kacu. बस। Ariko nyakubahwa, birahagije. आम आदमी समझ के मैंने आपकी मदद की थी। Ubwo mperuka kugufasha nari nzi ko uri umuntu mwiza. अच्छी आवाज में बात करने Ariko nongera kunzamuraho ijwi, आपके साथ उसी तरह से पेश आना पड़ा। nawe ndagufata mu buryo मुजरिम के बड़े भाई के साथ आना चाहिए। uburyo dufatamo bakuru b'abagizi ba nabi. Ubwo nawe nimba uri mukuru we, muri bene babo, uri bene wabo. मेरे साथ। Mwembi babiri muze tujye mu kazi gafitiye igihugu akamaro, tujye mu kazi gafitiye igihugu akamaro. Buriya kano kazi ndimo gafitiye igihugu akamaro. Urebe. साहब। Nyakubahwa. दिल बड़ा करके सब Shyira umutima ukomeye, wibagirwe buri kimwe. कुरेदने से जख्म बढ़ते नहीं है। Igisebe iyo ugerageje kugishima ntabwo gikira, ahubwo kirongera kigashwanyuka, nako inkovu nabyita igisebe cyangwa inkovu. की राख को ठंडा हो जाने दे। Reka ivu rya murumuna wawe rituze. टटोलने से तो आप खुद अपनी उंगलियां जला बैठे। Uko ugerageza kugenda uvumbura byinshi, niko uri bugende ubabara kurushaho. Mahmood भाई। Umutima wanjye ntabwo wemeranya n'ibyabaye. Ibirego bashyize kuri murumuna wanjye ntabwo ari ukuri. Hari igihe murumuna wawe umuzi uvuga ati kariya kana nubwo ari akarara gashobora kuba kikora utu tuntu twose, ariko hari icyaha uba uvuga ati uyu muntu ndamuzi, ntabwo yagikora tu. समझ में नहीं आता। Sinzi n'uburyo yageze mu gace bita aho ngaho bayikura. Drugs के साथ। Mu makamyo. Mehmood भाई, आपको मेरी मदद करनी होगी। Mehmood, ufite kumfasha। Police record room में उस रिपोर्ट की कॉपी जरूर होगी। Menya hari kopi ya polisi y'ikirego cya murumuna wanjye, wayimpaye? पढ़ना चाहता। Ndashaka kuyisomera। यूं समझ लीजिए, उस रिपोर्ट के जरिए मैं अपने भाई को आखिरी बार मिल सकता हूँ। Byibura bibare nk'aho ariyo mahirwe yanjye ya nyuma yo guhura n'umuvandimwe wanjye naba mbonye. Nyibira kopi uyinzanire। आपके दिल में अपने भाई के लिए जो प्यार है, उसे मैं अच्छी तरह से जानता। Ndabizi urukundo ufitiye umuvandimwe wawe. Numve. मिला तो थोड़ी देर के लिए ही था उसे। अच्छा लड़का। Murumuna wawe twigeze guhura rimwe, yari umuntu mwiza. Hey! Bahuriye he? आपके साथ। Ngaho genda। कोशिश करूंगा। Nzagerageza uko nshoboye ngufashe। अगर मेरा बस चला तो Nimba bishoboka, 2 दिन के अंदर उस पुलिस केस की copy. Mu minsi 2 ndaguha kopi ya raporo y'ikirego cya murumuna wawe. Urakoze। Thank you very much. Urakoze cyane, muvandimwe Mehmood. Umupolisi wamubwiye ati murumuna wawe twigeze guhura nanjye rimwe, mbona ni umuntu mwiza. Mbega umwana kuba asinda, ngo amatabi ntabwo bisobanuye ngo acuruza n'ibiyobyabwenge cyangwa se akora ibindi bintu leta itemera. कोई पुलिस वाला। Hari igihe nyine umuntu aba afite udukosa nyine akora nk'undi mwana wese w'urubyiruko, ahubuka rimwe na rimwe, ariko bidasobanuye ko yakora ibintu cyangwa se nabyo yabikora. Uyu nibyo ashaka kumenya. Hari umupolisi waje hano। नाम नहीं बताया। Ntabwo yatubwiye izina rye। कि चला गया। Aduhaye bino arigendera. Uyu ari mu kazi kari muri ofisi. Gatururi do yabonye raporo y'ikirego cyose n'urwandiko hano, atangira kubisoma. Polisi yaranditse biri muri raporo, biravuga ati uwo mwana hari mu masaha y'ijoro, polisi turi kumwirukankana. Iki ni ikirego ari gusoma, areba uko byagenze. Hagarara ku ruhande cyangwa tukurase. Nuko polisi yagiye imuhagarika. Murumuna w'iryo joro polisi yaramwirukankanye, ibyo ari gusoma mu kirego: hagarara cyangwa tukurase, over. Nakubwira hagarara cyangwa hatirizwe kukurasa. Umwana kure y'imbunda. Wa mwana burya yari ibandi. Ibaza umwana ukura y'imbunda akarasa polisi. Hey! Ibaza umwana ukura imbunda akarasa polisi. Ubwo polisi nta kindi ikora nayo, kikura imbunda ukarasa polisi, baguha ibyawe. Ubwo nyine nta keza kawe. Imodoka ni uko yikaraze. Umwana burya kuko ni umugizi wa nabi, yagiraga n'imbunda. Gatururi ibi byose yarabisomye। Team गाड़ी के पास पहुंची। Ubwo ikipe yacu yageraga ku modoka, umwana yari yamaze gupfa. Yarabisomye, yarabisomye yitonze. Kabo kadafaraho muhamagare, bimeze bite? Atwaye mu nzira, dore ngo araparika mu muhanda. Undebere stress ukuntu ari mbi. Ibaze kuba utwaye, inyuma hari imodoka, ukahita uparika mu muhanda hagati. Izi ni stress. Ariko yibutse nanone wa mupolisi amubwira ati murumuna wawe twigeze guhuraho, mbona ni umwana mwiza. Ibaze. जितना कुछ मुझे मालूम। Nakubwiye ibyo nzi byose. Yahise aza kureba wa mupolisi. आप जानते हैं महमूद भाई, Hari ikintu uzi। और कुछ ऐसा जो आप मुझसे छुपा। Ndetse hari ikintu uri kumpisha। Police report के मुताबिक किसी ने उन्हें टिप दी। Nkurikije polisi amakuru yanditse, ngo hari umuntu wayihaye amakuru। उन्होंने अनुज का पीछा किया। अनुज Bakurikirana Anuji, Anuji yanga guparika imodoka ye। गोली चलानी Bahatirizwa kumurasa। उसी वक्त उसकी मौत हो गई। Ari nabyo byatumye apfa। सब सही है तो फिर? Nimba iba ari ukuri, weho wahuriye he na murumuna wanjye, ko wambwiye ngo mwarahuye ubona ni umuntu mwiza? मैं उसे कहाँ मिला था? Ntabwo nyine nahuye nawe, nabonye umurambo we gusa, mbona umurambo we। अगर आप उसके मरने से पहले उससे नहीं मिले थे, Nimba rero utarahuye nawe mbere y'uko apfa, तो आपने ये कैसे कह दिया? wamenye gute ko ari umuntu mwiza? Wabimenye ute? Uyanywa amazi. Hey! Nyamara iyi raporo ya polisi irimo ikibazo। भाई, Muvandimwe Mehmood, भाई को तो वापस नहीं, murumuna wanjye ntabwo namuzura pe। लेकिन आपका एक जवाब Ariko nusubiza ikibazo cyanjye, लगे दाग को हमेशा के लिए मिटा सकता है। byibura bishobora kumubohora mu birego by'amafuti bari kumushinja। दिमाग खराब हो गया था मेरा उस दिन। Uwo munsi ntabwo nari ndi gutekereza neza। पता नहीं क्या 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 मैं। Sinzi n'ibyo navuze uwo munsi। तीन लोगों ने उस report Ariko ibyo bari abapolisi batatu banditse muri raporo, Niko kuri, nta n'ikindi kintu, umva. भाई, please. Mehemudu, ndakwinginze, ndakwinginze, icara. देखिए, Umva. बाल बच्चे दरा Ndi umugabo wubatse. मैं जो कुछ भी कर सकता था, Nakoze icyo nshoboye ku bwawe. अब आप एक एहसान मेरे पर कीजिए Ndagira ngo umfashe कि आज के बाद nyuma y'uyu munsi ntuzongere guhura nanjye. Nicyo ngusabye, nifitiye famille. Nimba ushaka ko famille yanjye itagira ikibazo, ntuzongere guhura nanjye. Uyahita yumva ko harimo ikibazo, yumva ko harimo ikintu kibyihishe inyuma. Nimba atangiye kujya guhura n'abapolisi, ukabwira ati: "Wambabariye ntumbaze ibyo bintu, ko niyubakiye, ko mfite famille." Wisoza hano, aza mu cyumba cya murumuna we, hariya murumuna wanjye. Ubundi ni ibiki yabaga abitse no mu cyumba cye, ko nazi ibyo ari byo? N'iki n'iki yaje mu bitabo bya murumuna we no mu cyumba cye, arebe kureba hano. Ibi ni ibiki? Yabonye akantu kameze nka carte n'iki ka carte postale, karajugunya. Urakabona bwa carte postale, kureba harimo n'urwandiko. Murumuna wanjye agira chérie se ngaho. Kumbe handitseho izina Ramona, izina ry'umukobwa. Ubu uyu mukobwa si we wandaruriye murumuna wanjye. Yabonye ko murumuna we ashobora kuba yari afite chérie bandikirana gutwandiko. Buriya nanjye njya nandikirana n'abakobwa dukundana, chouchou be, chouchou be, utwandika. Ariko ngo abakobwa nyine baba ari benshi. 201. Ngiye ku cyumba 201. 201 तो बंद। Icyumba 201 kirafunze. तो कभी का छोड़ के चले गए। Sakisa nicyo cyumba yakivuyemo hashize iminsi. आपको मालूम है कहाँ गए? ये Waba uzi aho yagiye? Order नहीं है। Ntabwo nahakubwira. आपको मांगता है तो आप सेक्रेटरी साहब से बात कर लीजिए। उन्होंने एड्रेस देने से बिल्कुल Genda uvugane na sekireteri, niwe ufite aderesi z'aho bagiye, ariko bamubujije kugira uwo azi. मैं इंश्योरेंस कंपनी से आया। Mvuye muri kampani ya assurance. के नाम का एक ड्राफ्ट है। अगर मैं उनसे नहीं मिला तो उन्हें 5 लाख का नुकसान होगा। Ninahura nawe arahomba miliyoni 5, sibyo? Mfite gutya 500,000. Akoze amuhana ka ruswa, ese amuha aderese z'uwitwa ngo Sakisena wabaga mu cyumba 201. Kumbe uwitwa Sakisena dore ahantu aba. कहिए। Saxena साहब हैं? Sakisena yaba arimo? जी, आप? Urinde? Srivastava. Banyita Aditya Srivastav. Injira. Shaka kumenya niki cyabaye kuri murumuna wanjye. कहिए। Vuga. Mister Saxena. Nyakubahwa Saxena. आप कौन है? Urinde? उसका बड़ा भाई हूँ। Ndi mukuru wa Nuje ndamubona, ntawe uri hano. मेरे भाई के साथ जो कुछ हुआ Ese waba uzi ibyabaye kuri murumuna wanjye? Ramona दोस्त थी उसकी। Ramona yari inshuti ye. Nose. Wareka ngahura n'umukobwa wawe Ramona? Nta muntu yemerewe guhura nawe. क्या है? Byamugendekeye bite se umukobwa wawe? उसकी मौत से उसके दिमाग पर बहुत गहरा असर। Kubera urupfu rwa Anuje, umukobwa wanjye yagize choc. उसे सब कुछ याद आ जाएगा, इसलिए please. Nuramukuye nawe biraza gutuma yibuka byinshi. देखो मिस्टर, Reba. बड़ा भाई मर चुका है, Murumuna wawe yarapfuye, लेकिन मेरी बेटी अभी तक जिंदा है। Murumuna wanjye nubwo ari muzima, मेहरबानी। Nako umukobwa wanjye muri kuko ari. कहा ना, please यहाँ से चली जाइए। Ndakwinginze genda, sinshaka kubura n'umukobwa wanjye ukamwibutsa urupfu rwa Anuji, bigatuma urushaho kumera nabi. Ni umukobwa wakundanaga na murumuna we. Sasa uyu guhindukira yabonye ifoto y'uwo mukobwa. Murumuna wanjye ko yihembaga. Yeee! Kumbe dore umukobwa nguyu. Ubundi iyo uri urya uba ugomba kurya neza kandi wiyaruriye. Ibintu byo kurya niryo zirimo n'amamikorobe, mubikure. Ni ukurya neza waniyaruriye. Ramona, nitwa Aditya. का बड़ा भाई। Ndi mukuru wa Anuji. Hey! Umukobwa yika murumuna we nyine yiyaruriraga kanopi. मैं किसी अनुज Anuji ntabwo muzi. Nyagasani, aramwihakana. Anuji ntabwo muzi. Umukobwa ahita anahamuka. Anuji ntabwo muzi. मैं आया हूँ। Mvuye muri Mumbai mu cyo guhura nawe. Nta kintu nakoze, nta kibi nigeze nkora. Umukobwa ariruka. Nyagasani. मैं कुछ नहीं जानती। Nta Anuji n'umwe nzi. Umukobwa yarirutse. He, yarikanga. Biriya nabyo ni ikibazo, iyo umuntu atazi umuntu aragaragara akakubwira ati: "Umuntu ntabwo tumuzi." Ariko umuntu uhakana ngo ntabwo amuzi, akaniruka, bana bikubwiye ko baziranye, yari chouchou be wiwe. Uyabonye ko harimo ikibazo, ibintu by'urupfu rwa murumuna we ugomba kubyinjiramo. Murumuna wanjye bamusebya, yarahiye ko atashyingura murumuna we ngo mu gihe yari afite izina ribi. Sasu yaje hano afata carte postale uriya mukobwa yajyaga yoherereza murumuna we. Hari ahantu uriya mukobwa abyuka aza gukorera siporo, ahamanika izo carte postale. Umukobwa ngo kuva Nuji yapfa. Asa nk'ufite ihungabana, ari muri shock ihambaye. Umukobwa ari gucaho, nta kintu mbonye. Hari utangiye kujya amutega carte postale yandikiraga uriya muhungu. Yikuze kure bano abona carte postale, niko bazitarya. Ibintu byose bijyanye n'inkundo ntabwo mba mbisobanukiwe, urukundo kure bano. मैं तुम्हें यहाँ परेशान करने नहीं आया। Ntabwo ndi hano kuguteza ibibazo. मुझसे प्यार Ariko ndabizi wakundanaga na murumuna wanjye Anuji. उम्मीद लेकर तुम्हारे Niyo mpamvu naje guhura nawe. उसके जीते जी तो मैं उसके बारे में कुछ नहीं जान पाया। Akiri muzima murumuna wanjye sinamwumvaga. के बाद Nyuma yapfiriye, के बारे में सब ndashaka kubimenyaho buri kimwe. और सचमुच एक drug peddler था। Ese kuko yacuruzaga ibiyobyabwenge? Nimba ari byo, तो मुझे जिंदगी से कोई शिकायत ntabwo nzigera nicuza. पर अगर ये झूठ है, Ariko nimba mubeshye ngo yacuruzaga ibiyobyabwenge, मिटाना चाहता ngomba basi gusukura izina rye. तुम्हारी मदद चाहिए। Nkeneye ubufasha bwawe ngo ibyo mbikore. कह रहा हूँ, Ndi kuba muri hoteli bita Duke. नहीं आया तो मैं चुपचाप चला जाऊंगा। Ejo uzaze duhure, umpe igisubizo cy'ibyo gusa nkubaza gatorori. मुझसे मिलने जरूर आओगी। Yaramwandikiye. Uyu yaje mu cyaro, uriya mukobwa bavuye mu mujyi bahita bahungira mu cyaro. Uyu aba kuri hoteli bita Duke. Kumbe umukobwa yaje kumureba, karahahamutse disi, bishe chéri wako. जरूर आओगी। Nari mbizi kuri buze, karahamutse. Yahise agakaragara undi y'icyayi, baguha icyayi utazaba imbwa sha. Nanjye nsigaye mwabonye ko nikundira icyayi. Ba bantu bajyaga bamaze imwe ngo kanywa inzoga, njyewe ni mu mbona ni tasi harimo agacyayi mwineneko. आपसे झगड़ा करके Wa munsi mutongana, wa munsi atungana na murumuna we, yahise aza kundeba. Buryo iyo dutonganye na birumuna byacu bijya kureba abakobwa. बहुत प्यार करता था आपसे। Murumuna wawe yaragukundaga cyane. शायद इसीलिए बर्दाश्त नहीं कर Ahari niyo mpamvu kwihangana byari byamunaniye, umve. बहुत डिस्टर्ब था वो। Yari yavangiwe cyane. जब भी उसका मूड खराब होता था, Igihe cyose yabaga ari muri mood mbi, हम लोग ड्राइव पे जाते थे। Twajyaga hanze tugatwara imodoka. नहीं किया। N'uwo munsi niko byagenze. Ati murumuna we yabaga afite yataye umutwe, namushyiraga mu modoka tugatwara tukagenda, akaruhuka mu mutwe, tuganira. भैया का दिल दुखाना नहीं चाहता था। Uwo munsi yaje avuga ati sinashakaga. Wa munsi yita mukuru w'ikigwari, wa munsi batongana, yaje kubwira chéri we ati sinifuzaga kubabaza ibyiyumviro bya mukuru wanjye. मगर गुस्से में मुझसे Ariko namuvugishije narakaye. Buriya ntukavugishe umuntu warakaye. में होता है Bibaho wanujiye warakaye. कि तुम कोई उल्टी सीधे काम ना करो। Ramona. Ramona. मैं जब भी उन्हें अच्छा बनकर Buri gihe iyo ngerageje gukora ikintu cyiza, मुझसे कोई ना कोई गलती हो ही जाती है। Hari ikindi cyangirika. तब क्यों हो जाता है? Sinzi uburyo bino bintu byagenze. Ntugire ikibazo nuci. भैया तुम्हें माफ कर देंगे। Ndabizi umuvandimwe waraza kukubabarira, Ramona. शायद इस बार भैया मुझे माफ Ahari kuri iyi nshuro ntabwo ari bumbabarire. Relax. Tuza, tuza. भैया तुम्हें माफ कर देंगे। Ndabizi umuvandimwe wari bukubabarire. आएगा। Biraza kumera sawa. Bari mu modoka, hari ababakomangiye. Doni mu modoka, kumbe abapolisi barabakomangiye uwo munsi bari mu modoka, ba bapolisi. ये क्या हो रहा है भाई? Ibiki bijya mbere hano muvande mu modoka? Ni iki, ni iki? Ni abapolisi ba bandi tuzi. क्या देख रहा है? Ko tureba utyo? Problem क्या Ni है? ikihe kibazo afande? देर रात तक गाड़ी में छोकरी के साथ चुम्मा चाटी करता है। Uri gukora kuri uwo mukobwa amasaha y'ijoro se? क्या है? Ukatubaza ngo ikibazo ni iki? Sohoka mu modoka. तेरे को पूरी डिटेल में Sohoka. Problem क्या है? चल बाहर। We détails z'ikibazo. Barasohoka, nta cyaha bakoze. क्या कर रहा है? Urakora iki hano iri joro? I was just trying to spend some- Nari ndi kuvugana, duhe permis, duhe permis n'ibyangombwa by'imodoka. Umukobwa aza kubireba. और दूसरी कोई जगह नहीं मिली क्या? Nta handi hantu mwari kubona muganirira se? क्यों यहाँ Zana permis. बातें करना मना है क्या? Kuki tutemerewe kuvugira hano se afande, eh? Ikiburi nguki, nta kosa arimo, ariko afande ari kwitwaza icyo ari cyo agashaka guhohotera umwana. Ni uku byagenze. Ndavuga ukansubiza sha, njya mbabona sha, njya mbabona iyo nagiye mu Buhinde. Ngo kwanza we tunavugane wicaye hasi. Ubundi biriya ni ibiki? Nta n'icyaha bagufatiyemo. Njya mbabona mu Buhinde. Umusore agira gutya se, permis mushaka dore ngiyi, noneho gifati. Wowe ufite n'ikiburi, tuvugane wicaye hasi. Permis y'umwana barayibika, nta kosa bamufatiyemo. देना। Nka permis yawe kandi barayibitse, umva. Law का student. Niga amategeko. Amategeko mu ishuri, ntago wanyitwaraho nabi gutya. Student है। Wiga amategeko. और तो नहीं है। Ariko ntago uri itegeko. Kumba fande mukuru yari ahari yanasinze nawe. Ibaza umupolisi umuhaye perimi arayibitse, atangiye kukubwira ngo ngaho perimi sha. Student होना अच्छी बात है। Kuba umunyeshuri wiga amategeko ni byiza. कानून को कानून सिखाना Ariko kwigisha amategeko itegeko ni bibi. Twe turi itegeko. Bano bapolisi bibona nk'itegeko. मैं अपने दोस्त के साथ यहाँ Nari nicaye mu modoka n'inshuti yanjye, duhe perimi. नहीं है sir. Nta perimi anafite, kumbe bayihishe ya davu mu musake. Nyagasani, dore umusore ngo baramuhohotera kwa kundi gusa abantu bitwaza icyo bari cyo mu masaha y'ijoro, banisindiye, umwambaro w'igihugu bakawusebya. उसके भी Musake n'uwo mukobwa gusa ku mukobwa. ऐसे कैसे करवा सकते? We, nta mugabo usaka umukobwa, muzane umugore amusake. के टच से औरतों का टच ज्यादा पसंद है क्या? Bivuze ngo uyu mukobwa akunda abakobwa ko aribo bamukoraho se kurusha abagabo. आप अपनी वर्दी का नाजायज फायदा नहीं उठा सकते। Mwikoresha umwanya w'ubuyobozi mufite nabi. गाड़ी में डाल। Ya davu n'umwana afite ikiburi, tunavugane nawe yicaye hasi. Bya bintu, biriya bintu ndabyanga, njya mbibona mu mafilime ahantu nta cyaha umuntu yakoze ngo ariko ngo ba wicaye hasi tubone no kuvugana. Biriya ni ibiki? आपको public place में इश्कबाजी करना। Turagushinja mu ruhame kuba wari uri mu bikorwa, reka, okay, reka tubyite iby'ubusambanyi, by'uburaya n'umukobwa mu ruhame. Charge number 2। Icya kabiri tukurega, पकड़े जाने पर police wabanje kwanga kuza kuri polisi, nyuma y'uko ufashwe uzana ikiburi. पर 3। Icyaha cya gatatu, officers को गाली निकालना babwiye amagambo b'abapolisi, और उन्हें abataka ubabwira ko uzanabica. Ibaza ibyaha bamushinjije. दारू के नशे में। दारू के नशे में मैं नहीं, तुम लोग हो। Ibwo wabivuze wanasinze, ariko ntabwo unasinze. ACP Yashwant. Ikindi cyaha tukurega, kuzamura ijwi ryawe imbere ya Shawanti Takuru. Njye nitwa Yashawanti Takuru, uranzamuraho ijwi. बात करना। Icyo ni icyaha. Byose ni ibinyamurushyi, wowe urazamura ijwi imbere ya ACP Yashawanti Takuru sha. Dore ngo barakubita we n'umukobwa, ni uko byagenze. और में बात करेगा। Urazamura ijwi ryawe imbere ya fande wa kigoryi we, wa kiburi wizi ni inyoni ziba zaraneye ku rutugu, si amapeti baba baraduhaye. Ukanzamuraho ijwi, kiri icyo ukora baramwica. Nyagasani, umukobwa yaje gukomanga we na wa musaza. Bigenze bite? Umukobwa yaje anasanga umusore bari gukubita, barakubise, mureke agende. फिर से चिपकने का इरादा है क्या? Urashaka gutangira bya bintu byanyu by'inkundo hano se? Abasore bagiye barakubita, bafite ikiburi, kumba rwara sima, barakubise. Anuji arwara sima, arwara sima. Yaribonye arikangana. Umukobwa yabonye shiramo ugiye kuzana imiti ye mu modoka, arwara sima. Anuji arwaye sima, uretse shayo ni imitwe. Madam. Iyi ni sitasiyo ya polisi, madamu. लोगों को दमा, डायरिया सब शुरू हो। Abantu bose bageze kuri sitasiyo ya polisi n'ubundi iyo batarwaye diyare barwara sima, ni ibintu bisanzwe. Ofisiye muri bumwice, baraza gupfa. Ntabwo turi butume apfa byoroshye, turacyafite byinshi byo kumukoraho. Hari abantu bakoresha inifomu bahawe n'igihugu nabi, mbega mu kuyishakiraho ngo icyubahiro cy'isi, ngo batwike gashaha muginga ufite n'ikiburi wicaye hasi tuvugane. Ibyo bintu byanyu by'ikiburi, ibaze nta cyaha na kimwe ufite, kugira ngo yumve ko yubashywe gusa. Njya mbabona mu Buhinde iyo nagiyeyo, abinaha ni abana beza koko, ndabemera. जाने दीजिए साहब। Mumureke agende, ni umwana, ni umwana. Amazi yari amuzaniye n'uyu wayinywereye afandi. Nyagasani, byose byabaye burya Mihimudu Bayi areba. Umujyane kwa muganga. Barakubise umwana urwaye asima, barabibabwira baranga, ati mujyane kwa muganga. Kikureba kibona umwana ntari kunyeganyega. Hanuci we, rwa rugomo rwabo njya mbabwira we, abantu bitwaza icyo bari cyo. Uyu kureba afande. ये तो मर गए sir. Yapfuye. Hey! Yapfuye, uravuga ibiki? Bo bari muri rwa rugomo rwabo nk'abafande basinze n'akamenyero nyine, banga akamenyero n'umuntu umenyera inyenyeri zabo, bazi ko bari gukubita umuntu gusa ngo bamureke, umuntu abipfiramo, bigeze irica. Umwana arapfuye, nabo bikanzemo, ntabwo bifuzaga kumwica, bifuzaga nyine ni bya bindi ngo dukubite umuginga atazatumenyera. Rwego ntabwo ukubita iba botini nk'ebyiri ukahita utaha. Baramwishe. मार दिया तुम लोगों ने। Mwese mwisha nuji wanjye rushyi. Umukobwa nawe yarakubiswe. utekereza. Nibwo Anuji bamujyanye mu muhanda baramurasa, bamujyanye mu muhanda baramurasa, barasa umurambo we ngo bazabeshye ko yacuruzaga ibiyobyabwenge, yakwirukanga bakamurasa. डाले से। Mumushyire mu modoka. Nuko babikoze, nuko byagenze. Undebera ibyabaye ku mwana. Nabo ntabwo bifuzaga nyine kumwica, ariko kuko navuga ati reka tumukubite tube tumubi wamuginga we, nakujyana no kuri polisi ukamaramo icyumweru wamuginga we, nta na dosiye ufite. Njya mbabona rega iyo nagiye mu Buhinde, siho turi gukorera iyi filime. Umukobwa nawe baje kumurasa bamwice, gusa yari yahamutse. दीजिए sir. Uyu mukobwa muri kagenda fande. ये तो बेचारी वैसी Numureba n'ubundi urabona ko yapfuye ahagaze. Kuki wumva wamwica? Urabona atapfuye ahagaze? Umukobwa kuko yari yabaye nk'uwapfuye nawe ahagaze. Barangije imbunda, afande ayihanaguraho ibikumwe bye. Arangije afata imbunda batazapima n'ibikumwe, babi bariya ba forensic, ba bandi bapima ibikumwe n'inaha. Icyo kigo cyarahaje, ariko sindi bukivugeho byinshi, hari igihe nzakibabwira isaha nigera. बेटी का यार अनुज श्रीवास्तव कुछ देर पहले police encounter में मारा गया। Chéri w'umukobwa wawe yarashwe na polisi, yacuruzaga ibiyobyabwenge. यार था वो। Umukobwa wawe rero tumusanganye n'uwo musore, byagenze bite? तेरी बेटी को Umukobwa wawe nta cyamubayeho. बस थोड़ा सा सदमा पहुंचा। Gusa ari muri shock. मेरा नाम है ACP Yashwant Thakur. Amazina yanjye banyita ACP Yashwant Thakur. उसे ध्यान से सुनो। Wumve neza ibyo ngiye kukubwira wa musaza we. Muzehe sinzi condition ACP Yashwant Thakur yamuhaye. Kuva icyo gihe umukobwa yarahamutse, ni umukobwa muto, ni umwana. यही ना तेरी बेटी? Wabonye umukobwa wawe muzehe? Muzehe bamuhaye umukobwa we iryo joro. चाप उसको लेके यहाँ से निकल जा। Fata umukobwa wawe umujyane kure. Mumbai से तड़ी पार हो गया। Mwembi muve muri uyu mujyi wa Mumbai mujye kure. मैं तेरी बेटी को भी समझा। Nugira uwo ubwira ibyabaye umukobwa we nzamwica. Umukobwa ni inkuru yatubariraga nuko byagenze. Hey, yabyibutse aranahahamuka, afite ihungabana, ntabwo yari azi ko polisi yakwica umuntu ku bushake. Nyagasani, aribo bashinzwe kurinda umutekano. Umukobwa yarumiwe, mukuru we nawe arabyumva, yahoze ari umusirikare. Uyu mugabo yariri matango turamuzi, amenya ko ari abaginga bishe murumuna we hakurino. Have your attention, please. Thank you. Mwanega amatwi, hari ahabaye ibirori. शहर अगर रात को चैन की नींद सोता है Uyu mujyi uryama ukaruhuka neza mu mahoro Officers- kubera ACP Yashwant Thakur. Ibaza ariko umwofisi ujya ugira gutya akayica abantu, akabarasa abana batonya barenganya, ariko itangazamakuru ntiribizi n'abaturage birirwa bamushimagiza ngo inyangamugayo iyi rwose ituma uyu mujyi wacu uryama ugasinzira. Buriya si buri kintu ubonye mu itangazamakuru ngo ni ukuri. Njya mbabona bafata mikoro bakigira abana beza ngo ni ukuri nyine. Njya mbabona mukagira ngo ni abantu bazima. Stands guard, puts his life on line so that we don't lose any sleep. Iyo bitaba uyu mupolisi ntabwo twakabaye turyama ngo dusinzire. Question for you. या। Baramushimira, ni abanyamakuru. नहीं लगता है? Ese ujya wumva ufite ubwoba? Skate. Wumve, ni umwicanyi, ariko ujya wumva ufite ubwoba? डर तो लगता है। Ngira ubwoba अपनी जान के लिए। ariko apana bw'ubuzima bwanjye. डर लगता है कि कहीं कोई क्रिमिनल मेरे हाथ से निकल ना जाए। Njya ngira ubwoba ko hari umugizi wa nabi wancika one. kamva mu biganza. Ewana uriya niwe mupolisi intwari y'igihugu, kumbe ni urwicanyi rwicana ahita ashyiraho n'intore ye nzabayobora kwaje. Hari uwamucaniye hano itabi, hey! दाद देनी पड़ेगी officer. Se nanjye kugushimira. काम करते हो। Akazi kawe rwose karatangaje, hey! Yiyiziye bano bikangamo. अकेले लड़के का फर्जी केस बनाकर Ibaze gufata umwana mutonya nk'uriya ukamubeshyera ikirego, अच्छे तरीके से उसका फर्ज warangiza ukanahimba ko ari polisi kumwe iba yagiye kurasa abagizi ba nabi. अपनी बहादुरी के कारनामे सुनकर Nyuma yo kumva ibikorwa byawe by'ubutwari तारीफें सुनकर n'uburyo abaturage bagushimagizamo, होगी। Menya nawe utewe ishema nawe ubwawe pe, wica abana wabahimbiye ibyaha. Uri konsebye hagati aho. तुम्हारे डिपार्टमेंट ने मेडल के लिए तुम्हारा नाम रेकमेंड किया या नहीं? Harya département yawe yakurikommandinze ngo bazaguhe umudari? We uravuga ibiki? इसे अंदर किसने आने दिया? Ninde wundi wamuritse akinjira? We mu musore Yashwant Thakur. जैसे बहुत से लोगों को Menya wararashe abantu benshi b'inzirakarengane bameze nka Nuji murumuna wanjye, बचा रहा। ariko guhera uyu munsi ntabwo uzongera kubaho utekanye, Aditya Srivastava नहीं था। kuko abo bose wishe nta n'umwe wari ufite mukuru we witwa Aditya Srivastava. Ngiye kukwiyereka. Hey! Wamenyereye umwana ufite mukuru we w'intare. नींद सोए। Uyu mujyi wasinzira mu mahoro. नींद नहीं सोएगा। Guhera uyu munsi nta muntu. Uzongera gusinzira mu mahoro. मेरा तुझसे Iri ni isezerano nguhaye, iri ni isezerano rya mukuru w'umwana. स्पर्धे की गर्मी। Nutarekera gukoresha umwanya, nako nina guhagarika gukoresha umwanya w'ubuyobozi wahawe, Srivastava. nzahindura izina ryanjye Aditya Shrivastava. Nina guhagarika sinzitwe njye. He! Ahita nikubita arimanukira. Banyamakuru, mu gitondo wa mu SP wari warigize akari akajya he? Hari umuntu wamuteye ubwoba mu ruhame. Ese ibyo ni ibiki? Abanyamakuru nawe urabazi mu gitondo. कर दिया। Umva. उस ACP के तो पसीने छूट गए साहब। Ibaze ko SP yagize ubwoba imbere yawe. कोशिश तो नहीं। Ese biriya ni ibiki? Change the system. Uri kugerageza guhindura sisiteme y'ubuyobozi. Officer से। Njye ntabwo mpanganye na sisiteme, mpanganye n'abapolisi batatu nibo mpanganye nabo. Urakora iki? Ndasaba ubutabera. Uzabubona se? Tuzaba tureba katururi. Dore imodoka y'ahantu yayiparitse mu gitondo, yahise aza kuri polisi. Urebe, mu gitondo yaje kuri polisi, yicara hano imbere y'aba bapolisi bishe murumuna we. Urebe bikanze. Hey! Reba filime. Report लिखानी है। Ndashaka ko mwandika ikirego, mwandika ikirego. Nje gutanga ikirego. Buri muturage wese yemerewe gutanga ikirego. आपके पास। Buriya se ugiye kuvuga ngo wabuze ikaramu, nayo nayitwaje ya beyifa yakiri. Andika ikirego. Hey! Ikihe kirego se? Andika ikirego. लिखवानी है। Ni ikihe kirego ushaka ko twandika? Murder की। Cy'ubwicanyi bw'umuvandimwe wanjye. Bano nibo bamwishe, yikangamo ni umwe muri bo. Report लिखेंगे मैं 2 घंटे Urandika raporo cyangwa nze nyuma y'amasaha 2 cyangwa nyuma y'amasaha 4 Bada. cyangwa nze nyuma y'amasaha 6 turi kureba match? Uravuga ibiki? Hari uwinjiye. लिखवानी है तुझे। Urashaka kwandikisha ikihe kirego? जब तेरे भाई का खून हुआ ही नहीं। Ko murumuna wawe atishwe. अब 2 मिनट के अंदर Ese ninde uzamuburanira? Case बना के अंदर कर दूंगा कि सारी जिंदगी भर तू Icyo kirego nagishyira hasi nawe nkagufu. Akivuga ibyo abona abanyamakuru. Kuki urekeyeho kuvuga? कुछ कहना इन सबके सामने कहिए। Ibyo uvuga byose bivugira imbere y'abanyamakuru. Yitwaje itangazamakuru. साफ मांगने वाले Unamenye ko किस तरह बंद करते हैं। abanyamakuru bamenye uburyo ucecekesha abantu bashaka ubutabera. Thakur. SP Thakur, jano nk'umwenegihugu usanzwe, अपने छोटे भाई की। Mwandike ikirego cya murumuna wanjye wishwe. Police में रिपोर्ट लिखेगी। Ese polisi irandika icyo kirego cyangwa ntabwo icyandika? Abanyamakuru barahari. Natandika ikirego haravuga ati: "Gute umuntu aza kwandikisha ikirego ntucyandike?" लिखो इसकी। Yadav andika ikirego cye. Abanyamakuru barareba. Izi ni views, izo ni views. मरने वाले का Ubwo nyine Irene ni ukuhita yandika inkuru ati: "None wa mupolisi, polisi bafashe imitwe yayo barahondanya barimanukira." Izina? Srivastava. Anuj Shrivastava, umwana wishwe niko yitwa. None uri kurega nde? Ndarega wewe uri kwandika ikirego, kariweho wamwishe. Nabyo byandike, bishyire mu kirego. Bigenze bite? Wibagiwe izina ryawe? Ndikwibutse. मैं याद दिलाता हूँ। Reka ndikwibutse. Sunil Yadav. Weho Sunil Yadav. Yashwant. Yashwant Thakur afande uri hano. N'iki kindi kiri hano bacyita nde? Areba kuri iniforume haba hariho amazina. Deepak Sawant. Na Deepak Sawant. इन्होंने मिलकर मारा। Aba ayo mazina atatu nkubwiye nibo bishe murumuna wanjye. Mubyandike mu kirego nuna mugishyikirize kandi na pariki. कि पुलिस पूरी ईमानदार Reka nizere ko polisi iri buze gukora inshingano zayo mu mucyo, kuko itangazamakuru rirababonye. Icyo kirego nyine ubwo uba ugomba kucyandika kikajyanwa muri parike. Kitahageze ubwo ngubwo nyine abanyamakuru baravuga ati: "Icyo kirego ko mutakigejejeho nimba ntacyo mwikeka?" Yazanye itangazamakuru yari yagurukije. None se waduhaye n'akandi ka interview ku ruhande? Views. Bino bintu murabivugaho iki? No comment. Murabivugaho iki? No comment. Buriya biba byiza iyo ubwiye abanyamakuru ati: "Ntacyo mbivugaho," kuko iyo ibi amagambo menshi avamo ibicumuro. कि आपके तीन officers आज Ni ikimwaro ku bapolisi batatu kuba itangazamakuru ubu ngubu ribariho. विपक्षी दल वाले उछाल रहे हैं। Ibi ngibi abaturwanya baraza kubigenderaho. Ni urwandiko rwanditswe na minisita. हर जगह से लेटर्स आ रहे हैं। मुझे जल्द ही अनुज श्रीवास्तव के केस का पूरा स्पष्ट Ikirego cya Anuj Shrivastava mu gikemure. गृह मंत्री। Ho mu minisita niwe wanditse uru rwandiko. क्या है ये सब? N'ibiki? Urumva wo mu minisita nimba ari we uyoboye polisi iri kwitwara nabi, manda y'ubutaha baravuga atuye n'igipolisi cyawe mwari muyoboye nabi. क्या जवाब दूं मैं गृह Ibiki biri kujya mbere, eh? Ho mu minisita ku buryo bimutesha umutwe. आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ है मेरे Ibintu nk'ibi ntabwo byigeze biba mu kazi nk'aka mazemo imyaka 30. नहीं जाए इसलिए कितने गुनेगारों पर गोलियां नहीं चलाई है मैंने। Ati kugira ngo mpagarike ibyaha nahagarikaga umuriro kuba nashyiraga nahagarikaga umuriro w'abanyabyaha, none byageze no muri polisi yacu. Department पे ये दाग लग रहा है। ये सब उस लड़के की वजह से हो रहा है सर। Byose biri kuba kubera uriya musore. लेने के लिए वो सब हरकतें कर रहा है sir. Ari kubikora ngo itangazamakuru rimubone. कुछ लेना देना नहीं है। Uwo musore ntacyo, ntaho mpuriye nawe. उससे जानना चाहता हूँ। Ndashaka kumenya ukuri ko abofisiye banjye. Court जानते ही हैं sir. एक minute Thakur. Ariko uranze hahise hanjye ko nta kosa ngira. तुम बताओ। Yadavu. बताओ ये सच। Bwira, bino ni ukuri cyangwa? Yadavu arya iminwa. देखो यादव। Yadavu, wigira ubwoba. से डरने की कोई जरूरत नहीं है। अगर सच बताओगे तो शायद मैं तुम्हारी। Yadavu, uje ukambwiza ukuri nagufasha, ni ukubeshya. एकदम झूठ है। Uriya musore ari kutubeshyera. कहां पर? Uriya musore ari kutubeshyera. ACP साहब को बदला। Arashaka gusebya ACP wacu. झूठ है sir, एकदम झूठ है। Biriya ni ibinyoma. ठीक है। Sawa. सच और झूठ। Nta gushidikanya, ndibuze kumenya ukuri n'ibitari ukuri. Arabanga se mupfiki? एक बात याद रखना, अगर Ariko mubigumishe mu mutwe, अब कोई byagira ikimenyetso kiboneka kibashinja, तो सबसे पहले ni jye wa mbere uzafata intambwe yo kubihanira, mbarege no mu rukiko muhanwe. किसी ने मुझे इतना जलील किया है। Ni ubwa mbere umuntu anutse cyane bigeze hariya. Commissioner की बोलती बंद कर दूं। बोलती है। Tunumvaga na commissioner namuzibisha. वो अगर अदालत में पहुंच Ntabwo twacecekesheje umunwa w'uriya musore. टोपी और वर्दी उतारकर हमें घर भेज देगा। सावन ठीक बोल रहा है sir. Uriya musore tumwice, barashaka kumwica. साले का। Tubigire nk'aho ari impanuka cyangwa urugo rwe turutwike. Batangiye gupanga kwica uriya musore Anuji sako Aditya Shrivastava. कुछ नहीं कर सकते। Buriya muri kano kanya uriya musore nta kintu twamukora, ni umunyabwenge. वो media के साथ Aho agiye hose ari kumwe n'itangazamakuru, hagize ikimubaho तक पहुंच चुकी है। aravuga ngo nitwe twamwishe kuko nitwe twari dufitanye ikibazo nawe. फिर उसका accident हो गया तो बात हम तक आ जाएगी। Ndetse naho mu minisita byamugeraho. हाथ पर हाथ धरे उसे अदालत जाते None twicare gusa ntitugire icyo dukora? क्या फांसी पर चढ़ जाए? Aratekereza. Hari igihe umuntu aba yarishinganishije avuga ati ngiye mfitanye ikibazo na runaka, ni mu gihe ubona hari ikimbayo ntabwo azigera ajya mu rukiko. Kuki atazajyayo? Police की मार से ज्यादा होता है। Ati buriya ubwoba bwo gutinya polisi nibwo bukomeye cyane kurusha gutinya inkoni za polisi. Ibaza ariko. Ati rero ntabwo azigera ajya mu rukiko, baradutinya abapolisi. Bivuze ngo hari abasigaye bitwaza icyo bari cyo bagakora amakosa. Umusore muri iryo joro yavuye mu kazi ari kwitahira. Undi muntu wese uvuye mu kazi yitahira avuga ati uyu munsi wari stress, ariko ajya kuruhuka. Uyu mu nzira mbese bite? Yaturutse inyuma ni igikamyo. Iyo kureba abona urukamyo rimorqué. Igikamyo katurore uru rukamyo kiramugonga, kiramugonga katurori. Umusore batangiye kumugonga. Wibuke bari bavuze ati se tubigire nk'impanuka dutwike inzu ye. Nyagasani, umusore bari kumugonga kandi babishaka. Hey, umusore akatisha imodoka hano. Hey, akamodoka ke barakagonze. Ari hano igikamyo giparika, avamo. Urebe amasaha y'ijoro. Muzankoreshereza, dore ukuntu bayigize. Ubwo ni ukuyijyana kwa fisi w'umukanishi kinamba, fisi makanika. Kumbe ni ba bapolisi bavayo. हमारे Wa muginga, uraza gutanga ikirego kuri sitasiyo yacu. Baje kumutera ubwoba ko bazamwica. जाएगा। Wa muginga, rushaka kutujyana mu rukiko. Baje kumutera ubwoba. Ubatera ubwoba ni umusirikare Sawante. Baje kumutera ubwoba ngo atazajya mu rukiko. Umuntu afite ukuntu agukaho kavuga ati uyu muntu yananyica. Umuvandimwe wawe yari afite amaraso nk'ayawe. तुम्हारी तरह हमारी बात न मानकर जिद कर रहा था। Iyo atigira umuntu wanze kutwumvira nkawe. मारा गया कुत्ते की तरह। Byamugendekeye bite? Yapfuye nk'imbwa. तो तुझे भी उसी की Nawe nutatwumvira ibyo tukubwiye urahura n'ibyabaye kuri murumuna wawe. लाश को आग देने वाला बड़ा भाई तो था तो लाश Ahita amuniga, ahita amuniga, ahita amuniga. Buretse ikisi afite n'indoro areba. Baje gutera ubwoba umusirikare, ni abapolisi. Yanyuze mu bintu birenze ibyabo. Kugeza uyu munsi nari mbeshejweho na murumuna wanjye, none ubu mbeshejweho no gushaka guhorera urupfu rwe, Yashwanti. तब तक मैं तुम लोग Mu gihe utarabihanirwa. Cya gihano gihambaye ibyo wamukoreye. मौत भी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगी। Urupfu ntacyo rusobanuye kuri njye. Mwinera ubwoba we bari gutera ubwoba, n'ubundi yapfuye ahagaze. Kuva muri murumuna wanjye yapfa, nanjye ubu nibara nk'umupfu. Sasa gutera ubwoba umuntu udafite icyo ahomba ni nk'umuntu untera ubwoba. Ntacyo mfite cyo guhomba, reka reka. Nahombye byinshi, nsubira hasi, ntangira bushya inshuro nk'10. इंतजार कर रहे हैं। Ese waza umbwira iki? आपको बिल्कुल चिंता करने की जरूरत नहीं है। Ntuzadukange waba uri iki, ntidutinye icyo uri cyo, tinya Imana iminsi n'inzara. Kosovo MOP. Visye uzanyereka, nyereke bitches snitches n'udutsiko tw'abapede. Visye uzanyereka. Nyarwanda yise umwana we ati nzaba ndora. Visye uzanyereka, nyereke bitches snitches n'udutsiko tw'abapede. Visye uzanyereka. Abantu umusubizo nudapfa uzashona. Kalendari 20 njye twanyaguje. Tag life muje ture nawe turihuje. Si urwanjye njyenyine, niwe minsi w'umutindi. Utindi mbabare sakindi kazaba ibyara ikindi. Urunanzi ku itariki mbi yaheneye n'uwo yahiriye akagusingiza n'abandi. Update amakuru mashya yangezeho. Iminsi irakuvumbuye muri gacaca kwigiyeho. Ndetse abantu uzantungira agatoki. Umwanzi n'inshuti menye uwo nza kubita ipiki. Bumba nabonye ibyo ntazi nzaba ndora. Wumve cyane ubibe ikizava mu matora. Byago ntugahore kandi burya ntukabure. Mfashize magi yanjye gutera ijisho kure. Ubundi undibye iminsi ntiyashyikiye Haiti. Hip hop uyikore kugeza mbaye mighty. Wavuga iby'iminsi shimi yanjye, watumirwa wari nk'amagorwa mu bandi bagororwa. Igitabo kirabumburwa nawe arafungurwa. Benshi mu murwa basengera amarwa maze kubibagirwa. Misye uzanyereka, nyereke bitches snitches n'udutsiko tw'abapede. Misye uzanyereka. Umunyarwanda yise umwana we ati nzaba ndora. Misye uzanyereka, nyereke bitches snitches n'udutsiko tw'abapede. Misye uzanyereka. Abantu umusubizo nudapfa uzashona. Ya minsi sinarizi ko yanteza urugendo kuri za nduru na ya maganya na ka gahinda, njojoba amaraso aho mu nge hose bampinga imugita. Sinarizi ko yanteje rivani, ndazwi inkeke migwa ntazi icyo nzira, ipingu ry'ukuguru, indaya zose zishinyika, abashinyaguzi abahotereza icyo guhurura bati nabambwe Yazidi ntacibwa umutwe. Induru ziravuga, abakoboyi barataka. Navutse nabi cyane cyane no mu gatondwa, migwahigwa kubw'ibibi byinshi. Nakinnye nyinshi, nkora byinshi, mbabazwa na kenshi imbere y'imbaga nyamwinshi. Mwumva ibyanjye namwe, iminsi inzara inyota byaranyishe. Mpita mfata gani, mpinduka umupagani, ndekana n'amadini, nkoreshwa n'amagini, mpinduka uwa shitani, street ifatwa nka masikini. Minsi irasa ntiwana ishati iraguhanya, bucya bwitwa ejo, buke kabiri mbara ubukeye. Mwana nzibaruka, ibuka njye nawe tubana muri Nyakaruri, dusigana imibiri ibiri, kurya ari turufi nditworoheye ari badi. None ubu waguze geto kebo, ntukinyikoza nta munoza gereza. Iminsi bizakunyegereza, microphone ntuzabinjajwa. Ndibuka mu minsi yanjye kera G-Max nkiri muto, banguriye kesi, ikiroto cyaba ari ugukwamira mu buroko. Akaronda ubwo butaha ubwo naje kubananira mu rukiko. Njye minsi ni agashinyaguro, nyitera agahinda uri muri tagrafu mu gikombe cya sirago, ngajyana nk'igisebe cy'umufunzo hahandi baza ikibazo ukakiburira igisubizo, keretse kwerekera mu Mana gusa nyir'ubuhungiro. Iminsi ntisa, abatazi kwihangana mu mitima yabo ibabera nk'inkongi y'umuriro. Niggas cops bitches, G-Max sinyifatika MOP. Intego yacu ni ukurwanya bene ngoma nyamunsi. Yeah, 1930 announcement, movement ni buri munsi. Misye uzanyereka, nyereke bitches snitches n'udutsiko tw'abapede. Misye uzanyereka. Umunyarwanda yise umwana we ati nzaba ndora. Misye uzanyereka, nyereke bitches snitches n'udutsiko tw'abapede. Misye. Uzanyiyereka. Abantu umusubizo nudapfa uzashona. Iminsi ni imitindi, kubaho ku isi ni ugucisha makeya, gabanya amatwara. Iminsi ni guteguzira kuganisha irimbi, iminsi iraduteza inyota y'ubukene. Sinzibagirwa igihe naryaga umusiki nitaye kuri appétit yo mu gipangu. Iminsi nivuze umukire cyangwa umukene, impinduka ku batuye isi, umwirabura ategetse isi, ijambo rya mukuru rirakabaho. Sinzibagirwa iminsi y'uburoko, agahinda karabaza benshi kwa burahinda. Itondera agasozi si akaso, uwadushizeho ni nawe uzadukuraho. Iminsi y'igisambo ni 40, ibyo tubona buri munsi bidutera agahinda. Impinja ziratakamba ngo zirafatwa buri munsi. Imana tabariza, ibyorezo bibaye byinshi. Uyu ni Franco, dore iminsi irahita n'indi ngwikaza, baracaho n'abandi nabo bakaza bakibonera iminsi. Iminsi itagira iherezo, tugahora n'ibibazo. Iminsi itabura ipingu n'uburoko, ikiboko ndetse n'imbere y'urukiko nguri kubarirwa iminsi, dore kwitanya benshi gahuza abandi, irakwihinduka ikaguteza bisi, ibyari imishinyiko bikavamo imihari, ukajya ku muhanda ukarya uwo mwanda, uhigahiga hose ngo utazasigwa n'iminsi hano ku isi. Urubyiruko bo mu by'isi, yewe ngo ni iby'iyi minsi, nyamwanga kumva ntiyanze kubona abana bato baratwita ngo ba benshi n'ababyeyi, inzara kuri benshi irabateza ubusutwa. Buca bwitwa ejo, ejo ukazara undi munsi, irashira indi igataha, ariko idukira iherezo ryayo bayitegana nk'ibisasu mu buzima bwa buri munsi. Iyo umaze urayoka, iyo usigaje ni akaroto. Wikwibaza ku byashize bitaraza, nibyo birenze. Urarya ukanywa ukarengwa, utazi icyo iminsi igusigiye, ntagahora gahanze, iminsi ntimujya inama.